social media yigeze kunera depression. Buraho urasa afite story? Sure. Abaraje aravuga ati se abana kwa kurya kuri payroll kabona arimo umukozi uhembwa munsi ya munsi. Kandi nawe bamushije kuri payroll. Akibaze ntabwo bishoboka. Niyo yaba rya mumugaburira hano aryama hano. Aya mafaranga yari 20k. Kino sino mwandika uko kandi numuntu. Atarambira ngo ahubwo ninde wakuye se kunyesha kunyandika. Ibyo aya materi tugomba kuvuga mu Rwanda nka sama ni meshi ni tumba. Arashyushye. Nta bya love twebwe rwose twibyo nta bituzi ibintu se nta. Iki cyose wikuraga? Papa Kate kamam no necessary arahari no ifite umubyeyi. Umunika wakubabaje ni bice akukoreye ku buryo byatumye nyine umufata nyine kare w'umuntu uvuga ati namutaye ibintu byinshi. Va ntabwo yagomba kuducika. Ukabunze ko ibintu byo kuvuga ngo gisinye ndindira abantu sinjya nega moto. Kare ni gakora buri ara umuntu wanga kurindira. Ko kirimo. Mugiye ndi muri yo shoka rero nyiri kubitekerezaho. Vava abatuvuyemo nawe. Eh masabo nkunda cyane. Journalist ngwino ugira abana kurasembo bashyire ku muro eh oya kurasembo abatipe mushaho nakantu ko kwiyemera n'umwana n'umukobwa yaragusiye nko mu rugo kabati ngewe ari umve ngo nari naze no gufungura gate atelier aragukunda urabona kunditse se kuri kumuza nka uri shock turi kwibaza cyangwa byagenze bita urugendo rwo kugira ngo ugere kuri Power FM ndivumbura he naje kwivumbura niyo mistake ya mbere nakoze muri career yanjye nazigira nibabarira The Choice Live. Oh, you don't know what I'm Yeah, go, yeah, go. What are you doing? No, I'm not. I'm not. Chinete or Chiguri? Chinete. Where else is going to charge? Now, which I'm going to charge, which is now, which I'm going to charge. You're going to put it in a tail. Eh? No, you're going to charge. Black everywhere. Everywhere, Kavis. Kunumukara? Nunda pop. You're not going urambajije umaje cyo gukunda kurambaye mukara nyine nayo eh umbwire ukunda pa ya ngunda papa ko nambaye mukara banasigaye Kigali eh tubimenyere se bakuruza fresh twavuganaga nk'abantu baziranye sino tuziranye turamenyaye burangere yo muvuganye n'umuntu twa tuziranye I know buri muntu ifite nimero ye muwa abasha kukubwira ngo morning yo morning nuko ahita bukorwa Eh, tu ikurikira? Eh. Ubwo rero tangira ejo. Urabyabigize tuzakora Romantic Garden. Ego. Nako tuzakora muri Atelier Divi. Romantic uri kuhamamariza. Uri kuhamamariza. Ndacitswe. Cyitswe sha. Ubundi Atelier Divi ni ubwo bwa ngombye kwa bubera. Turabimenye. Umeze neza? Meze neza sheri wanjye. Umeze Kate. Kate, ekoze kuri kunsi yori zina. Ni Kate man. Eh, Kate man. Hani ko Kate nyine abantu twaturutse Burundi niko tuvuga. Nitwa Kate kabisa. Mariela. Yuri zise. Mariela. Mariel. Ndi ryo nzi kurusha ka. Mariel. Eh uzi Mariel? Eh kurusha ka. Mhm. Aho nyema ngumva kuvuga ka tari byo bya fresh. Ka kati. Ubwo se Gustave akavuga ko yitwa nte. Eh. Gustave we yavuga ko yitwa nte mbaye ndi kati. Ndibwo ni Gustave. Ubwo nyine ni ka kati Gustave. Aha ndis. Nijo se Gustave. Gustave se ukari umunyamakuru yitwa ka te Gustave. Nyine nari kuva eh uri kuba ka te. Eh Gustave ya ka te burani wibiri baragutya. Ka te buriya afite ikintu yihomye kuri iryo zina. Nago ryari zina rye. Nunda se umuntu kitwe. Ni ryari ko akunda kuri koresha cyane nyine kugyango tugiye kandi nako turi kubunda. Gustave ni yo ya fresh. Umeze neza? Meze neza pe. Radio personality. Ni ibintu kabisa. Urumva bimeze bite? Usanga mba nicaye the other side ndumva nyine nanjye. Na hosting. Na hosting mu host. Na hosting, wa hosting mu host cha bibintu nako sanzwe ndumva afite anxiety. Eh. Ndumva nyine aka micro kari gutuma numva. Ari ukuntu biri kugenda. Hari abantu bazi shaka kuri ikintu kinini cyane. Cha danje. Akose ntaga ari bisanzwe. Kinini ariko bundi se size se ndi muntu munini ku giti cyanjye. Tugiye mu bundi ibintu birebire. Ukama baramajije. Nawe mba kwa ariko mugira izo defo zo kugereranya abantu. Eh umukarire tubushishamo na Kenison. Eh Kenison agomba kuza. Kenison agomba kuza. Ko nabonye numwe mu bantu. Kenison yagese umwe mu bantu wataye kubishangara cyangwa bamukubajije. Araboroka kigeze ku traininga. Aya nawe Kenison arimo. Ntabwo arimo. Wajugunye. Ntabwo arimo sha. Kenison wari kumuhitamo? Hagati ye nande. Hagati ye na wenda na Kivumbi. Kivumbi King. Eh. Hari undi mu Kivumbi? Ha njyewe nzi Queen, nzi Kivumbi Queen, nzi umukobwa kandi. Byarahindutse. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? N'umukobwa je. Eh? Aramaje ubugo bintu byanye n'ubugufi bwe. Aravuga ngo as long as njye ninjiza na umuntu utandusha amafaranga ntabwo ubugufi bwanye mbubara. Facts. Urupfu ni ikintu rwakwigishije urupfu ushaka guca bugufi cyane cyane iyo ubona urupfu rutwara umuntu rutavanguye
rupfu ryo kintu nabonye rutavangura kabisa ukunzwe n'abantu benshi bake ya mukire umukene ubagafasha utaragafashe ubyimbye utabyimbye ejo nibwo nabonaga bari kuvuga kuri ya story ya uriya mugabo wahoza Rwazari the boss lady uriya wabanje wo muri Uganda mayanja something mayanja w'umukire uburyo urabizi ko bamushinguranye n'amafaranga n'ibiki na Hamani iki ni modoka n'amafaranga gutya think ibifaranga byinshi ari uburyo yaje mumva na Hama wende wambwira ko yabingana mwisi urumiga gari bafite ko nubaka gashamura Hama n'imba No, Jamie and have your inzi kabisa. Bao is on the kids of Tina. I can have a case of Bao. You know, you measure a Bao Kavis. You bow. You drops Mike. Look, my room was a Ukunia Munu. Nine, if it was going in, you might call Mazakitabimana, Bavaga, you call Jinshi, Jinshi, Tabje, Bara Mugamba, Nye, Mugore, Yabishakaga, go at Quarimitungo, which you know, but Yarakusarakun, no, for me, Qua Mugabo. Nyine bavuga ko ngomba kugaruza imitungo y'umwana wabo bla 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 mind you umuntu n'umuherwe yarapfuye twaranamwibagiye moved on namaze abashize ni gihe n'imoteri cyangwa kirimo mugiye ndi muri yo shoka rero nyiri kubitekerezaho vava abatuvuyemo nawe ndavuga that was quick vava ngera n'umusimuzi nari muzi nyine nkuko abantu bamuzi kwa kunubona nyine kuri social medias ndavuga shabe no bintu nyine uhita humbling nyine ngira ngo ni nk'Imana ivuga ati peti yango agapirasi Bao na gari negative. Bao ni bao nyine. My God. Abarapfuye bao. Niki okay anyways yeah. Abarapfuye. Abantu benshi babaye shock n'urupfu rwe. I know. Nabo tutakekaga. Bose. Baba shocked n'urupfu rwe. Nawe so baye shocked? Yeah. Wowe wiziki? Yari umuniga wanje. Yari umuniga wawe. Urumva ari kunzwe yaga dukorana kandi yari umuniga wa Grand Frère. Niwe wamukoreshaga cyane. Grand Frère wa ninde? I'm not going to be able to do this. Views is got too much of a corona nine decades. What is it? Cock on the curry, oh, yeah, until you get to be a cable after Kunaviva. Say, I've been having your quish. Rumba, a few Kunaviva, I said, Shan, be buying Gonga, I said, why? We tell you, Sivio. Then the Kuvuga, Hanja, and 50 Zini platforms, Korakuri Radio, Korakuri, Kamem, Hagurim, such a showbiz. Views there, we shall, views in the Tanga, and you retire. Now, I shall go to Jerome Gavan, Gara, she's a queer. Dukurikije byo twabonye kuri Vava. Kubera ko Vava yigisha abantu benshi amasomo atandukanye atari na wigishije, kubera ukuntu babigize plank, amarangamutima y'abantu bakayikana nyine ko ari ibintu byaho kandi biraneze mu Rwanda. Bira bintu bifata gute kubijyanye n'amarangamutima y'abantu. Kubyerekeranye se oya ndavuga ku pranking nyine abantu kumva ko prankinze bikazajya bikaba nomo ku buryo n'umuntu urwaye babifata nka plank.
ari ari mu mugani bacaga kera w'umwana muri izi ntakurugurutoze ubwo se sinsubije urumva ari giye bizagerageje abantu bakatumenyereza prank eventually ikintu kikaba kiri serie kuko gitegekereye attention y'abanyarwanda kikaba prank nkaba ntago yagomba kuducika n'ukuri if wa mugani sinzi umuntu mana yaje sinzi umuntu numvisha bivuga bambabarire nimbari ngo skyto ngira ngo ni skyto ubagahe icharawige bavugaga ibintu bya ngo ubutabaza atabonye mbere uzareba iyo none uyupfuye ura trendinga uri trendy you trendy ni wari ufite nimero yawe ashatse yavuga ati ndashaka kubabwira icyo yazize oya nige ashobora no guhimba chat akavuga ati ibintu yasize ambwiye bwa nta ufite nka nimero ye ushatse wadutamo katubwira vava mbwira ijambo yawe mbere yanyuma yambwiye mwe muzanye se gute utabeshye nge twa tuzanye nyine mu bigano just gukora umwe yaje ku YouTube ndaho hantu nyine agiye gukorera tukaba inshuti tajya ku kibuga nyine kubera kwazira anze aho ngaho tugaciringa biraho okay yero maze nyine ku muntu w'abantu kurya za n'ahantu hari abastari benshi hari nka video ntoya turi mu gufungura Kigali Universe My God, rich kids are here. Tiri gufungura Kigali Universe. Mba, nonese si n'umunyamakuru nari nagiye mu kazi. Wa mugani. Amakosa na yaje. Mana yinjiye muri yo muri ranzu. Abantu bose. Bro. Barasara bajya kumufata barabyina. Oh, that's nice. Bya danje. Urumva ko yari umuntu w'abantu nyine. Yari umuntu w'abantu. It's unfortunate ko agiye vuba pe. Agiye vuba. Sinigeze mumenya, sinigeze mubona, nta nibyo kumubona wenda ngatambuka. Ibintu bya prank se nibigiye kutubera nka fake love. Ubwo gute? Urumva bari ukuntu ba fake love yica abantu mu mitima gukundana bikongera bikanga. None na prank nazo zimaze kuturangiza. Prank byo fake love na prank sinzi uburyo bihujemo ariko. Mbe bihuje? Urumva fake love umuntu aragufakinga nyine by'urukundo bya wabibona ko yagufakinze ibyo bintu gato bitera agaciro nyine ukumva nta kintu bikiza. Nize kugimwemera ko wabafakinga. Wamenya gute umuntu ugufakinga? Ahubwo nicyo kibazo nyine aho question mark ubimeye gute kuri kuba fake ko otherwise yaba after bibona shafti yaje Kigali no twijya muri fake love Kigali aho ubwiye real love niyo natungurwa aha hano nako haguye sha ikamubwiye sinjye nyine this niyo mahirwe sinjye nyine fake love real love ibyo aya materi tugomba kuvuga mu Rwanda nka sama ni meshi ni tumba arashyushye nta bya love twebwe rwose twibyo nta urukundo bashyira ku ruhande hashyushye n'umbwiye gane byo tugiye kuganira oya atabwiye ati rero byari byiza musubirize babu mwakoze Phil Peter ese uvuga Phil Peter cyangwa ni Phil Peter Phil Peter Phil Phil with the L kujya te kujya te Phil ni Phil eh ni Phil Phil eh Phil Peter why how do you feel ero shavuge kubara bimbi kigarukire kets ndagira ngo nashaka kwifuza kuganira kuri life yawe cyangwa se the way urugendo rwawe cyane yawe uri kuri mikoro zikomeye I Kigali amen amen haleluya amen turabya received kabisa mikoro zikomeye power fm mikoro zikomeye uvuga ngo bow bow okay zimwe muri mikoro zikomeye I Kigali no muri studio nziza nanone I Kigali abantu bafite ibikoresho bikomeye nyine nyine ni radio imeze neza ikomeye kabisa hanyuma wisanzeho uri buse wisanzeho cyangwa wagiyeyo nisanze wisanzeho ndagira ngo tumenye urwo rugendo rero rwa kete muri media rwa kete kuri parfum no from down to truke hasi tugera aho wisanze kuri radio havukiye muri quartier kugira ngo bon navukiye nyine mu bwana bwawe aho ngaho okay mu bwana bwanje uramenye uramenye nituze mu bintu by'imyaka ibyo byo ntago ndi ubiganireho mbere yuko tunakomeza rekamaze mubwire yuko icyo kintu hari mu kiganireho cyambere bon on a serious note na ndi bucura mu bana bane bana bane navukiye kimirongo kabisa ara ni karitsi n'ubu niho mba niho hano yenenzi nkura shakira bwana mu shop cyane nari umwana mu shop cyane ubwo ni kujya mu rugendo rwa career wise kugira ngo ngere kuri power deja kujya muri media rero kera ari ukuntu kera ababyeyi bajyaga bavuga ababyeyi bose nyirango w'abanyafurika nta utaragenze ngo ibirometero ajya kwiga nta utara ngo bari abana b'abashapu nyine bari bazi kwirwanaho ntibari bakeneye mbese bari bazi kwirwanaho ntabwo bari bameze nkatwe twebwe ngo tugenda ibyo rero papa ngiye kumeza bayimbwira bikambangamira
njye byarambangamira kuko ndahangana ndi umuntu I'm very competitive ba bantu nyine ndahangana pe shaka ihangana rya kuki ukomeza ubimbwira none se mve hano ngerise namaguru kwa ngo ubibone ko nabishobora ngeze senior 5 urumva ko nayo ndi namutoya senior 5 2015 naye mfite umutonto ngarutse mu imbere gato tonto skizi KGB yeah eh yakoreraga ni tonto wawe eh no mutonto wanje bifite aho biva uri kubibona amagambo na rapping ngo tuvuga twihuta na mabaz eh akizwi cyane fresh uyu munsi cyarwaisha uzi ko izinze yo ngemvuga gutya uzi mvuze neza ne ko navugize se ni mikoro zacu reka turaza kwa twumva eh uri oya ndagumvuga gutya usanga ni ndwa ya magrip uvuga nka gute uvuga nka gute niki kijuru cyanje niko no vuga ba uzabyumva ariko uzuba ikiganiro ryo wenge ndacyumva ngende ndacyumva nose mvuga gutya nyena nyize ni kuri nuko ari radio wenda tutayi oya none se ntago byuvuye ibona rwa gripe ya gripe zawe na nizazi ndizi nyine z'abakobwa izi zizo uri kwezi se gripe z'abakobwa nazo zisa uri kwezi urumva ari gripe mu gihe tsuri nyuma ho gato kuri kwa tonto wawe niho warugeze eh tonto nyine yakoraga kuri Voice of America Nova America cyangwa Africa? America. Ari ikoreranyira ngo hano hafi mu mujyi yakoreraga mu mujyi shasi nzi kurangira. Ari America cyangwa Africa? Hagataho nzi ko ari VOA. Ibyo byo nzi ko ariko nayivugaga ngewe. Ni America. Kuko ubu giye kunca ino onkel wawe. Kari onkel wawe wowe ndwa. Ninje mu bintu by'umuryango. Noneho nitwiyeze kumusura nyine urumve yona akora kuri radio arikuntu umuntu ari flex I don't know at the time yana kokira byari bidanje byari bidanje kera byari bidanje byatari kibyo ngo ngo kabisa 2015 none ubwo nagiye mbere kubera ibyo bintu byakose ibaze ugiye kurangiza high school ngiye nanjije ubu ni papaket ndi gusubiramo ngo yarangije high school ngo afite nakandi kazi ngo urumva bikoraga nyine ya jogolingaga akazi n'ishuri urumva Why not? Nanjye njya gusaba akazi kuri radio. Mind you, ndi muri senior 5. Ujya gusaba akazi kuri radio. Nta bumenyi na buke mbiziho mfiteho. Bakajya banambaza se basi role model wawe ninde. Ntawe mfite. Uretse ko nari nize vino murerwa kandi urumva nahuriye na radio. Gusa numvaga nabonaga ari umuntu usapastire bati njye nana kwambara nanjye kuri radio. Wakambara neza ukajya kuri radio. Wakaba ari ndwe. No nari radio. Bakajya bati rero birubona televiziyo na radio biratandukanye. Ngiye VOA barambwiye ati yaragiye. Ntaga gikore hano asiga kore yitangaza makuru kitwa Royal FM. Royal FM yakora gantu kishukiro. Ari kiri kicu eh. N'ubu ni hiri ariko arahandi. Arahandi yakoreraga. Arahandi yakoreraga. Nangiranyije na nanuza na ya indi indi ya bagana yepfo. Hari yabaga hano kimihuro niyo nangiranyije nayo. Niyo nayimbitiranyije. Nibutse ko ryo iri Mount ya Mount Kigali. Same thing ni bintu bimwe no Mount Kenya bare hindi. Mount Kigali ya. Okay. Noneho njyayo nsanga yo abantu bitwa ba Jesse, ba Fred, ba Lino abantu bakuze cyane muri media. Kuri ubwo cyo gihe nigaga Lycée de Kigali 2015 senior 5. Muri senior 5. Noneho barambwiye ati turashaka iki kiganiro. Urashaka nyine urumva nagiye gusaba akazi n'ama uniform. Can you imagine? Yishuri umva kake n'umweru kabisa na bage n'akavumbi nta n'ikibazo ngiye mfite kabisa ndahangara no ubwo yari niyemeje ko ngomba hari kwa gatatu kuko lycée sinzi ubundi bariko bimeze buri wa gatatu bataga batahakari ndagenda barambwiye ati who is your role model ninde basi hano urebe ukavuga at least basi abari bagira ngo bahengeke nyine bumve bivuze ko umuntu mugendamo aha ndavuga ni radio nambaje frequency uriya murongo ivugiraho ntabyo nzi none se basi twiganire nk'umunyamakuru kunda ntawe none se kuki why media kuki ujemo ndavuga ati ngiyewe muri lise rero ndi muri media club kandi bajya bambwira ko ufite ijwi ryiza ku ishuri kandi hari akantu twakorera ngo outbus mu kigo twavuga ngo abatipe ngo bambara uniforme nziza nyine muba mubataka nyine ngo top 3 of guys ngo bambara ngo wende sinzi bibaberwa na uniforme ibaze nyine cyangwa baba nyine babasore nyine babasore bakapo nziza mu kigo ngo ibyo rero nibyo nari ngiye kuvuga kuri se kuko ubundi kuki bakunda kuzivuga kandi zitemewe batamire gukunda masabo may he keep resting in peace at the time yari cool nago bon yabyemeraga officially ariko ntago yabwo bakunda arabivugaga ubwo nyine nabo bakisha metro na petro nicyo gihe cyose ariko twabaga twivuze akaba ari kudi twabaga twabatabaje kabisa twabashize hanze eh ubwo rero nihuse baravuga ati ibigitekerezo wazanye
the fact yuko wanaje wambaye na inform kwe narabyemeraga ko ngiye nta muntu nzi kuri radio cyo ko nafite umutonto witwa excuse somewhere wakoze kuri VOA sinzi cyakora hano muri Royal FM ariko ngenje mu makazi baramubaza aravuga turi amwana umukobwa agira isoni nyiri isoni zidashoboka you wowe okay isoni z'ikinyabupfura nshobora kuzumva iko isoni gutya ku muntu abashaka gutya sha yo izisanzwe kabisa nyinshi cyane yo urikumva nambaye linete kubera izuba muri wakwimutunete tukareba sinjora sinjora niyo wambwira ati noneho turakugabiye muri sizi yo muri mwisiwe ntabwo rabyeme mube ateliye dive nayikoresha iki cyangwa anyway urumva ngiye kwivamo sha nuko nyine nangira Royal FM bama challenge najyaga njya ku ishuri buri wa gatatu nkajya kureba after nyine vuye kuri class Jane Wiman nkajya kumurira kuna presenting bari bekwemereye kuzajya bamaye amezi atatu bamwe tugwaye amezi atatu wowe ugerageze kuko nta kintu uzi kuri radio nta micro urumva noneho byari biri digital ntabwo byari ibintu bya kera bana ngo byari ibintu binyine mbona bazamura bamanura bigucangura umunyeshuri nta n'umwanya afite wo kubyiga sibyo ndagenda nyine naye ndiga Jane Wiman adufasha bama challenge yuko bavuze ngo onkel wanjye avuze ko nyiri isoni kandi nyine kuri radio bisaba ube open ube fun baravuga ati shaka undi mwana mwakorana ndagenda ndiba muri class wa mwana tutavugana tutari close ko iyo uzanye inshuti hazamo gukina cyane murabikinisha cyane you're not serious chaka wa mwana bari ari umwana muri class bari mu wabo okay ndoga kwiye ko gakara ko bwenge wagakwiye igihe n'izo bwenge sinza ho bwagi rega n'umbona urye kera nari mbufite bwari ego nari mfite utuntu nyine kera uruzo bwenge nago nabigusa nuko ushobora ni blag nge nari cende avuga ni nkora na mugenzi wanje nta gacakura aha ako karo naze kukiyita ariko ukanyise kandi narakamenyere nta kibazo nuko nyine shaka umwana umuhungu se cyamukobwa umukobwa ari bambwiye umukobwa nago nakorana n'umuhungu ni nawe natanye ngubwiye kari isoni ntago at the time byo byari biri bars nago nari kubishobora uko ntago atretana gaze oya shari se wapi kane mvuye na fawe urumva nari nyifite makantu ko bakobwa nyine ko kuba mu bakobwa cyane ko kugira ntabwo nari mfite ko kuduhunga ko kubahunga sha nago nari nzikwa rigiye bizagera aho bikagira gute bikaba ngombwa ko mbisanzuraho turakorana maraye imyaka itatu wagiye usitangira icyo gihe nyuma y'amezi atatu wahise utangira kuvuga igihano no kuri radio ne baduha facilitation gusa paka nyiri boss nyiri Royal FM nyiri boss ubwo nyiri the thingy nyiri station nyiri Royal FM at the time ariko n'ubu da technically abaraje aravuga ati se abana kwa kurya kuri payroll kabona arimo nk'umukozi uhembwa munsi ya munsi kandi nawe bamushyiye kuri payroll akibaze ntabwo bishoboka niyo yaba rya mumugaburiye hano aryama hano aya mafaranga yari 20k icyo gihe za by that time 2025 hako yari menshi ariko ku mubosi uri kubona amafaranga 1000 ku bandi ba Emalito yabakoragayo Yvonne yakoragayo Bogar yakoragayo Lucky Bogar wo kuri RB KC2 ya abo bose bakoragayo twari turi kumwe nyine arangije aravuga ati aba bana actually njyewe ni nacyo kintu cyatumye nkomeza media at some point nyine nibazaga 20k ku munyeshuri ni menshi by the way kuko ni menshi n'abaganye n'icyo gihe nayo ntabwo yari yoroshye cyane ntabwo yari yoroshye kandi yari amafaranga ndi bukoresha muri kantine gusa kandi ya nuse nta iki cyose wikuragaye papa kete kamam no necessary arahari nawe ifite umubyeyi holy star uzi ko byageze kandi noneho yajyaga guhatira byo byo kugira akazi eh oya yumvaga ndi yitangaza muri risenge na sabaguru nandi nasabaga nabwo ati hari inama y'abanyamakuru mu nyamakuru muri sesi ya 6 na 7 nari meze neza ntumbone gutya sinasabaga permission ibiti namabuye eh masabo nkunda cyane journalist ngwino ugira abana kuri asembo bashyire ku muro oya kuri asembo nawe ukagenda wae umva nta muntu uramvugishaga kumvugisha byabaga ari copy byabaga ari ibintu bikomeye cyane no kwishyurwa yeah pero uyi noneho baba aravuga ati ibintu birasebetse ntaba ari njye ufite umukozi wembwa amafaranga 20 ntago bishoboka bati nani ugari umwe ni batatu ubwo yari njyewe DJ Habs yura Habs kwa natangiranye na n'uwitwa Lohakadi niko yitwaga umukobwa ubwo ngo mwakoranaga abo bose twakoranaga mu kigali ni muri bucket kadi we yari kadi yeah arangije araza avuga ati sha ndibuka ko yaduhaye nuba ngo yaniseguye ku kuba baraduhemaga amafaranga angana gutyo aza kubasaba imbabazi aduhereza ntabwo nzabyibagirwa iPad icyo gihe simbyibuka yari R3 ababizi barabizi nyine I don't remember
aravuga ati babahereza amafaranga agaragara aho rero niyo nase vuga ati akuzi ko bibintu birimo amafaranga nase bahangahe cyane mba nibuka neza twagiye kuri Desa batari ryitana wavuye kuri 20 Desa bagwana iPad numva mbese nyine ni munsi baramwe ngo full stop ibyo bintu noneho ndavuga ati ukiri mu ishuri deja ndi kwi oya none wari warasoje byari nka 2016 ubwo nko mu mera z'umwaka z'umwaka wa 2016 urumva nabwo urangije high school bakata gukubita iki iPhone no kugeza nka iPhone 18 nuba nta nubwizwe ntabwo turabona izo mu muri karitsiye urangije furi iyo myaka byari ibintu byari biri hepfo byadanje kabisa amafaranga ariyongera ari imana atangira shuri afite imyaka ingahe biterwa n'ubwenge umwana afite wowe watangiye ufite imyaka ingahe nari muto cyane nagiye muri urumva ko n'ubwenge wari uzi ntabwo wari gutuma utangira ku myaka isanzwe nari nzi ubwenge watangiye imbere y'imyaka sibyo natangiye imbere y'imyaka baranansimbutse no true facts baransimbutse kandi kirabaga akantu keza abantu babona umwana azi ubwenge bagahita bamwihutisha baranyihutisha papaketi ngo nabwo byakugira ngo handwriting ansubize inyuma nabaye wa kane ntabwo wabyemeye nabaye ibaze ko nasi nige muntu asi wabaye wa kane can you imagine? Uretse. Papa wa kwere kuno. Aze kuno. Handwriting. Aho papa washaka ko ari umuntu mu nicho tubyatara. Turapinganagira mu sibi. Ndagira umuntu mameze nka ariko arancharginga cyane. N'ubu ngira ngo ntacyo. Baba yo kane agusubiza. Kubera ko ntazi kwandika. Yaravuga ati sinzi uko uguha manota nimba ari we ufite ikibazo cy'amaso. Nimba ari ufite yeri nge papa wawe ntago wabo wandika gutya ngo ubuwa kane. Inyuma. Niki gonda gihindura nizo mana. Baba kera bara bari bara papa kane. Ni uko byari. Bara badanje. Bara badanje. Amafaranga des. Des ukora mushara wa mbere uri kwibaza mushara mushara wa mbere kandi ko tubita uko veni yari oya veni byari yari akamiti ugira uzi kuri yashimishaga veni ntago wabyumva ubu veni ahantu wajya muri restaurant ukayakoresha byibuze niyo ariyo cyangwa yari twicaye aha wonyera ngo ni nko na hano ubwo warye aha no kuwacha no kuwacha uranyuruka hari no kupepera tena bagiye kwisa uranyuruka hari des azamiro zikoresheje iki again bisubira kuri papa kate ndo umwana ukunda se cyane cyane kuri level ntasobanura des za mbere nyizibona nyakira amafaranga des njyewe numvaga ushaka kwirukana nyiri power fm nyiri royal fm at the time wumvaga ushaka kumwirukana yego numvaga nyine ndenze ku buryo wumvaga na boss bamuvuga ati muvuye mu kazi na numva nabwo ati waretse guhimbaza kuri izi des umaye kandi ubwo mind you turi mu bantu wahembwa make hafa aho ubwo mwega muri hasi urumva nimwe bari abanyuma I think nago bizi buriya abanyamakuru nawe uko urabizi nago muhembwa kimwe nago mu muno bizi muri hembwa nago bibizi ni bibizi wirinda kubiba ari bintu ndinda kubiye kugira ngo urinde umutima wawe sibyo ushobora gusaba gukora n'umuntu uhembwa 800 wowe wicaye aho kandi urumva utugambo twinshi kandi we azaba mu following apo nago nashakaga kubimenya pe nari I was satisfied nari nishimye 200 ya mbere nyiyabona yaha papa wanjye ngira ngo namwe njya kugura nk'imodoka numvaga nyine wowe waramuhe desa gutya mu imbumbe kashi kabisa nuko ni yakusubije inyuma oya kara kantu ko nsinzi igenza akamwishyurira ntago kantu mana warayimenye gutyo urayamusubije ndayamuhereza pe ngo si nta kintu na kimwe nayakoresheje ngewe byari byandenze byari numvaga bari bundari banyishe nyine bari bumiga abantu bari umwana w'umubakire urumva ni umuntu abana w'umubakire abana w'umubakire ukuntu amafaranga ayo ngayo ni ibifaranga byinshi muri iyo myaka hakuyafata nyine ukumva nta kindi kintu cyo kuyakoresha ufite kuyana papa wawe I know nako no muco ariko burimo mwinshi n'umuco mwinshi umuco mwinshi ntago nabigira mu muco nano n'uso umuco ni umuco ni uguhe urumva twebwe hari ukuntu ishara rya mbere ryazaga twirukanya mu maniga tukajya kuyatwika hako urumva gufata desa afunze ukayashyira umubyeyi nari narara cyane nari umwana nyine wasa that is girl all the way kuri umuntu wa danje uri kuri radio haya sha ko twari dufite akaganiro keza kitwaga icyari kigano cyitwa royalty's time ntago nashya ntago nigeze ndya mu bwo kucyumva eh habizi barabizi wabona ugiye muri media ryaye ngiye wimaze imyaka ine nakuno wakimenye urumva ko we no se cyari cyano ari mu video nduza imyaka 10 next year nduza imyaka 10 uri mitangaza makuru tivi daje kurani tapendo ajya wasereza kuri Power FM ngo album za Cecile Kayirebwa ngo narazi launch nze uri wari umsinze ngo tukatera ni mu bebe tukatera ako byo biratangaje abantu bashaka kubona bakwibeshyaho nicyo kibazo bivaje bakwibeshyaho ariko ni nabyiza kukubeshyaho
nagari byiza ko bimenya byose detail rega reka nkubwire fame buriya ituma nawe wowe ubwawe ubona abantu baguhereza attention ukagenda ubyimba ubyimba nkubara ibintu ngiye nshobora gukora nitapenda atakora fo nukuri kwere exposure nye nawe dufite zitandukanye kandi regardless of nimya yego harimo n'imbogamizi ko nkiyibona nkubu uyu mwaka aribwo wenda abantu ari kumenya ngo kete abinda kandi rebe icyo gihe cyose ewa wibaza none se mana nibwo mukimeye abo bite bite sibyo ariko byo nta kibazo nge ndacyafite ya freedom yanjye ndacyari ariko deja nawe ari defi imkirimo aho ngo yahatunye twinda bitabira gutyo bura nkandi tapena n'umuntu kuri media kuri social media kuva kera kabisa ako kare nta ariko se ruka cyo social media yigeze kuri ya depression bura urasa afite story sure wigana ingendo yindi bikagenda ingendo yindi ravuna wenda warabishoboye nge at some point kabisa Instagram yigeze kunera stress depression iraza ntabwo depression ari ibintu ntaga ari emotion ntaga ari akantu ati ndababa waruvuze ngo urababaye kafate shot agusira abantu basoka bavuga ati nyine ndumva mbabaye reka nifata shot ndabameze neza reka nyine basingerageze ariko iyo shot yishizemo karongera kakarika nicyo kibazo ariko emotions was controlling at the end of the day mba numva nyine ubabaye wagerageza ikigushimisha wowe ushimishwa no kuryama ushimishwa na movie ushimishwa no kurya ushimishwa no kuvisha your boyfriend girlfriend whatever works for you rero depression byo ni ibintu nuba ngo urasha bro wayitewe ni ikima Instagram just comments kabisa z'abantu uzi zangiraga mu bu ntago bikinkoraho uzi buriya nimba ari ikintu cyambere tuzakora nimba umunyamakuru kintu kitwa comment n'ukazisoma none nimba ujya nka YouTube bya 2016 nabyo ndi kubyumva none nk'iki gihe n'ubwo abantu babaga bararakaye ubu noneho biruvu none wowe nkawe software ya YouTube channel nimba uyifite n'ukajya muri comment cyane nzijya mu gaseka oyu narabimenyereye okay ni fresh ariko ubu ntago ubugomba yitazi kukomeye ntago ubugomba kujya kuri muri comment ubu ari na comments rega ubu byaroroshye nako narabimenyereye kuri radio ari umuntu guhamagara man akagutuka muti sinkuzi ntabwo nzi ndakubwiye ngo tsindira amafaranga 5000 ufite amasegonda 5 tugira agasegma kitwa 5 at 5 ufite amasegonda 5 ukakoza ikibazo kimwe abati mbwira nk'abahanzi mu Rwanda babakobwa batangizwa ni na leta B sibyo yabyica wambwira ati yabyishe umwega muri nini akagutuka ibyo rero ugera ukavuga ati akakurabura ari abantu bafite imitima mibi naturally bo bivuke bafite ikibazo ushobora kuvuga ati se weekend yari meze ute wenda ari kubaza abantu mwako wowe yuzu tubaza weekend ko yameze ngo buhaze shaha abantu turagowe kandi nakubajije ntagusuzuguye ako abantu ntibarakaye abantu nabana babi kandi turabona icyo kibazo tubwiga ko ikintu kiba kirenze imana ubusa urabona aho ngubu bumva abantu baraguhemukiye ubu hari umuntu uvuga ati jacket yarampemukiye ntabwo byabura ibyo byo kandi hari umuntu uvuga ahemukiye ubu ngubu ntabwo byabura nk'uwo nyine uzi umubwira ngo nazidire bitanu nageze sinyamuhe ubabara yavuze ati keti mufashe uzabura nta mutarwanda ex naye najugunye nasha ntabwo byabura Instagram yaguteye depression gutya man for real 2017 that deleting uraisiba 2017 ubwo ku muntu ufite amafaranga aba followers barenga hafi 5 utanayikoresha like me iyo nkomba narakomeje wenda byari kuzangirira n'akamaro by the way ntabwo nyine at the time twari turi that active ngo barabona n'abantu ariko nabo bazi Instagram cyane izina kwamamarizaho ibintu nk'ibyo ewo ya nge kabisa Instagram ya ne depression yanashyizemo ku boro ushobora no gufunga comments nicyo urebye n'ubundi nibyo biri kuri kuyanjye inshyashya nawe niyo byo bimbiriho comment ntaho ushobora kuzemera ntabwo ikareka ntaho ushobora kumenya simbishaka kabisa byigumanira nimba ari byiza ubu ntaho ukuntu abantu bakunenga cyabagira kunenga it's one thing ari uburyo unengamo uri no ku no gukosora nyine umuntu bifite nicyo byamarira urumva nkubwiye ariko rero ukuntu uri muremure gutya ugiye wambara gutya ndi kugufasha ndi kukubwira ko ibyo wambaye bya mbera nyine bwo ariko kuza umbwira uti noneho one ntacyo uri kugufasha nta oya ibyo nta kibazo ibyo byo ni ibintu bisanzwe wabunarakazwa no gusugira urakazwa no kumunwa kubaje ngo ngakubona ureshyute arabona gutuka no kumubyeyi n'umwana utarabyara utaranabona akamutuka that's worse akagutuka no no kumwana ariko deja abantu ariko abantu bafite iki kibazo oya back then niko byabaga ubu n'ubu uzikora nitabyigeze kumubaho sakajya comment zikamunanira kwera ibyo bibona that's what I'm saying n'abantu benshi bahanzi benshi byarabananiye cyane ni ibintu biri real kandi umuntu araza ariko twaje gusanga ngo hari abantu baba babyishimye bagenzi bawe
ari no uri kuma information ukagira ngo ukagira ngo ni nka nyine abantu bakwanga kandi ari umuniga wawe wababwiye ati Kate ndabizi ko wababwiye ari we mu kandi ka account kugira nk'ibintu nyina zikuwanga urumva afite ya afite amakuru ibintu ziwanga cyabi bikutusha cyane mu mutwe akabije I think so nabyo birashoboka ubyumva nta mwanzi wari ufite icyo gihe asuba burakwera ubu nari nagenda mu abanzi banjye urumva nta muntu uri gukeka tumukeye aka ntabyo byo nta nicyo bitwaye rega byarabaye birashira moved on ubu nakubwira ubu nakunagaruka kuri Instagram harya shabaye ifunguye uyu mwaka bande n'ubwo ari ngiye rwose kuko byageze igihe aho nkora ni itegeko niko navuga kugira Instagram ugira social media accounts kandi ukaba active one way or another si zose kuko nka Twitter nayo mfite yo sinategeka kuyijyaho ku WhatsApp gusa WhatsApp ibyanjye ni TikTok abisa TikTok kana bwo sina uploading ndirebera TikTok Pinterest na WhatsApp na Snapchat uni niyo yanjye Snap kabisa abafana mbana Snap kete tumukunzi ego yamukuye hese mukuye kete yamukuye imihanda kabisa amukuye imihanda waramutora gwagenda se gutoragura si ijambo rikomeye buriya ribi nyine urumva ngo bamuteye mu kiniki imihanda wahuye nyine mu mihanda atelier aragukunda urabona ukunditse se kuri kumbaza nkaho uri shock turi kwibaza uri kumbaza murabera aragukunda uri shock yagukunze sha yigo sha ibaze kwa munzi aka erega naye namukunda kuko ibyaba ari we ahubwo icyo nicyo nashaka kutugeraho ariko ushaka kutubaza twishe kandi n'ibyabere sidabije ariko nabisubije da ijyambere ntabwo turabirangiza turagaruka iyo rumba twageze kuri Royal FM tugeze kuri Desa turadukomereza aho tugere kuri Power FM umva gushaka iby'umukunzi bibanze bive mu nzira iby'umukunzi bibanze bive mu nzira umukunzi wawe wumva kuri wowe ni wowe ukwiye gukunda umuntu cyangwa ni wowe ukwiye gukunda kugira ngo mutangire gukundana mukwiye gukundana bishobora kutazira rimwe nka kugirira crush mu buryo mwitwaramo uko muvugisha mwitwaraho bikagukurura wowe ngewe nagukunze nkagwereza buri abakobwa biragoye ko naza okay ngewe kanivugire sibyo ndeke kwishira in general ko sorry ngewe biragoye ko nge nka Kate naza nkakubwira ati no nagukunze ebira bintu byose movements se bibagorera iki bibagorera iki no si tuba hungu b'ikigali ahita byimba ukibazanire sende Christopher Muneza urinde harya nyibusa Chris Brown wo mu Rwanda byagorana oya ngiye rather die byagorana kumbwira umuntu ndamukubiye kugira umuntu nago birenze bro nabikweretse se kuba uri mukuru bya byose nago narakunda no mind ariko naka dance enda mvanwere ku buryo bwose ufite amaso no nka ufitane nganja marine wowe ubu birebera kuri wowe ushabona jomeri nuri kare aho bibeze karakara nkunze tutukoresha kugira ngo ureke umuntu kumuka ko wamukunze kunyina agomba kugukunda deje umukuru utuntu dutatu nkoresha kwa nere ku muntu ko namukunze utuntu dutatu nkoresha mu mwanya kumu mwanya bika nyine guhereza uburyo mwanya mu guhereza atari ibi byange na guhaye mwanya wowe yawe ubundi mwanya rero nta uvuga ati yamaye mwanya urasha nta mwanya ndabona nta mwanya uramba mwanya uvuga ngo ari ku rundi nk'iyo umuntu ukundi yari kuvuga you give them attention like di kukumva sha na telefone nayizimya ngashira muri airplane mode na papa yana mukupa I call you back buretse gatoya nabikwereka ko you have my attention ni wowe ndi kureba ndi kurebana turi kumwe umwanya wanyenera guhamagara nabyo byose kunda umuntu ubona ko biza ngewe niko mbikeka nkunda umuntu ubona ko bishoboka ko bizacamo dufitanye contacts ni ajya kunyandikira hey iyo why ijya kurangira nanaje kwandika hey how are you good morning good afternoon sir eya boro uri homa ndiyo makabisa ukanabibona urumva aho hari nkagaragara cha kuburyo bwose nyine time to nk'ubu nk'ubere ntuvuge nk'umutipe nkunda bae ari nkanje urabona ko ndi kuri atiri nkabisha nko kuri Snapchat sha mba ndi kwikatisha hari ya kwikatisha ugatunyiraho ukavugira ko ari waruciyeho urahari uri hano umwanya pe cyaka ni kuryo urabibona icyaka bibi rero aho kaboro na kadanje sibyo uko making ashaka ahantu hose ari arabibona pe not ahantu hose n'ose abari no mu cyumba cyangwa mama of course oya ari ahantu buri ukundi umuntu rugomba no kumushiramo akanya ko kugira ngo umwiryeho gatoya abone ko bishoboka ko nabyo wabikora
utinduzi kuzakumburwa bikarangira bibagiranye aho nyine uraye ubugenda gakegake n'abugenda ugiye ugenda usigama ka nyine kugira ngo nunababazwa iyo ubona umuntu cyane mu maso ararambirana amaso yawe ugera ukamwe no so mutse uramutse gucyo hayo mwanyu ukajubona ari kumwe nk'abandi kabona nyine yibereye kumwe nabandi kandi nawe ushaka kakureba cyangwa ukunda ariko uri nabyo nahereye ngiye Kigali byo ndabimenyere abo bandi mashaka kumenya barimo nk'abandi araba barimo bavamo banza nkimenyereza abantu bawe mbere ko umenyera eh abantu bawe biwe mukagomeza buri hafi kujya ushaka makuru micho friends nimba bahari kugira ngo baje bashaka plote bete ko nawe waza ko nyire mbe nawo hafi kubibone I'm still around don't go kandi nabo bankundi rero niwe washuti w'umujama bagukunze baramugukundisha kwa bagukira cyana bro ako mani kake tubona bitavamo ni nakana keza nejo muri twagiye tereye karatugurira karasetsa eh oyo batamo ahantu ibintu byaze ibibaye ngombwa cyangwa nuko mugura da aka gatatu sabira se twaba twamenye bihagije byagira ku kagatatu naho buri umuntu mukuru wabibwirisha oya ariko ya kagatatu wende kuvuga nyine uko tutuntu n'utuntu tubiri nyine ukoresha kugira ngo umuntu mukuru byanga bikunda na mekize shuwa ko umenya my intentions ndi hafi yawe bashuti bawe baranzi kindi kintu nge njya mbona gikora cyane cyane ariko nibayumve nabi uriya ari umukobwa ushobora kunyumva agakora ibyo bintu byose akaba yarekana akazi ngo agiye kwita ku mutipe abatipe b'iki gihe bakunda abakobwa bari sere bari busy in your life ufite akandi kazi ufite ubundi buzima bwawe nyine ntago oya iyo uri umuntu ukora uboneka cyane n'ose kuki nashaka umuzigo nayo ngo dukundane why you always there kuki ukunda kubura aho ngaho don't be too available nibyo nashaka kuvuga ntube ntuboneke cyane nyine uboneke cyane nawe ngo bikabirise nyine shyiramo akantu ka kiryo baby bibaye ngo kwara kubera ukuntu basigaye batubona se ngo natwe dusigaye tuba bateta kwara ukuntu ngo uvuga tureka mufatirane hakiri kare ariko ibyo biri mu bikura niko tubibona ufatirane Kigali gutese abara umuntu amufatirane wenda mu gihe gito oya sha ibyo bintu bikagucira umwa ishati ibyo bintu ufatirane se gute ukamufose se kuta nyine ukahaba nyine kugira ngo ataza kugira ngo wende wabaye bize akaba yanakwanga akanabitekereza cyane bazakubeshye umuntu wawe abari uwawe nge niko mbibona utwa umuntu nyagute se umuntu wawe mwana ntago ntago nose ko ntarabimenya umunsi wambona akantu ka hano uzanumire nze nkubwire uburyo cy'umuntu wanjye namumenye ubu ntago mbizi pe ubu ngubu nyine mwiyizera nta murakundana nibyo ariko ushobora gusanga wenda atari we wanjye uwanjye ari burebe n'ikiganiro agaseka akavuga ati barambikiye oya gise cyangwa bati uzuri ari kuvuga ibiki kandi nyine nawe ntamenye ko nyine nawe nta byazi ko muzahurira hantu cyo imagine hamwe ngura kurwaza umutima shaka ari benshi benshi nga babiri muri bose nga babiri oya bamwe barazwe no nabivuga bakurwaje umutima kurwaza umutima ariko gute bambabaje kwa oya pano ndavuga mu bijyanye n'urukundo amaranga mutima n'umwe pe bitekereje ubazwe oya n'umwe batazwe no nigara kubabaje tugati asante sana ugati ndagushimira asante iyi kaminuza ndayizi ni muri santi cyane nicya kugize muri santi mu rukundo ndavuga nyine ibyo muji yagukoreye ku buryo byatumye uba muri santi ye gutyo ko nakeka se ko ntari we ntabwo uri muri santi nakubwira ko byatumye nyine umufata nyine kare w'umuntu uvuga cyane namutaye ibintu byinshi umwanya amafaranga erega amafaranga nawe wayabara mu buryo bwa transport wayabara mu buryo bwa oya anniversaire yakoze bidi washyushye washyuhaganye uragiye urakoteje atelier d'ive uri ku impressing wash material ibyo ntongeye kubikora umva levo ndiho niyo yarambaye impeta byimenyereje inshuti yanjye kuri anniversaire nizaza nambaye neza uzaza uzatendinga nzagura na keke ku ibintu byo gukoteza ukagenduka thanks ukayashyira hariya ugashya inshuti yanjye ndibuka umuhungu wigeze kundakarira nyine byari bibabaje ngo nibagiwe aniveseri
ariko rata we yarafite n'uwo mwanya nge ntago at the time ari genye urumva desa zikimara kuza ku kazi kuri RFM nashaka gukomeza ku impressing a boss kwa none eh nkaje nagenda nkicara nkora kwa gatatu gusubyibuke nkaba nakwicara kuri RFM nka Monday to Friday my ndi ndibuze gukenera kurya amafaranga za end of the month ntago bayagweraza buri munsi nkaba nicaye ngaho ndi ku wasting time nyine nabaga nifite utuntu twa indimo nyine ndi gushaka gukora ushaka kubyo bizimyo byakiyongera ndayibagirwa anniversaire mwari umungu ararakara ndabyibuka nafashe umushuti wanjye ari ahantu hafi ya T2000 sindi bubamamarize bakuru du cake cyo giye ubwo ni 2016 ndese zikimara kuza wahite wahise ujya mu rukundo eh yeah, oya ari mu hasi kunese yamva nawe zari gusanzemo arabanga ry'umunyamakuru koko ibaze ntabanga ry'abanyamakuru kwe nago ese kuri ibintu bigora sinzo yakubaza abantu bigintu byiza ufata mikrofone oya ntago nyifata niyo mpamvu njya ndi kuvuga ibintu byinshi nago nakunye kubaza abantu bigintu byiza ga desa namu guzaru gusanzemo cyango yasanzemo desa yasanzemo desa yasanze zaraje yaraveza tu umuntu waje kwa protingano ari desa umwana umukobwa w'ikigire shara umwana w'abakire naha ndikandike kubivuga ako nyine akaba n'abakindi nabo babazwa n'ibyo bintu waro murara babazwa ngo bibagize abukuru ye ago yari yababaye ni kwa kuno umutipe agweza silent treatment kwibaza ko se bimujama harya byagenze bite eh nkaza kubona ko ku mastati nkabona abantu ba postinze kandi mwarakundanaga kandi nije girlfriend urumva nabyo nibukaga ko naguze cake naguze cake ndagenda ngura bot ngwiki Boto at the time ntago numva kuburyo cyubune boto. Bushito yaje arambira ati burya n'indabyo turazigura. Wowe uri umusazi. Oya. Icyo giye kandi urukundo rwari ruri serie man. Aka nta bya serie twari. Man urukundo rwari ruri serie. Wenda mwege ntago mwari muri serie. Ariko igihe urukundo rwari ruri rwari serie. Birashoboka. Abantu ntago bagiraga. Ura 2017 urukundo wowe wari washyushye. Wari rwari rugiye hari man rwari ruri serie n'abantu barakundanaga ntago tubonaga abantu nyine parking ngani ibintu byo mu rukundo ni. I know cyaze nta bi best of best byari bikirimo. Gacho nubije message na ntago twa dufite aba besties yi nano ngo byajya kama majyo njye kugira ngo besto bikibiki ntago byajya numa nawe wagiraga abashuti ariko batari bamagara I know none muna kugurishije indabo na boto na keke ugezeho byose nabuze nanditse letre yisabe imbabazi se mani shora byose eh wanditse letre yisabe imbabazi imwe se umuhungu shazareshatu kandi nago no I wish I would be lying icyama kare nk'ibintu ndi kukubwira kwa ngo bisekere iyo mitekereje mani bazari ko mani shora byose andi se letre kabisa eshatu ngura boto ubwo bari kunsora ko eshatu buretse wanditse letre eshatu zo gusaba umuhungu imbabazi zo kutwibagiye isabukuru ye eh numbone gushya ndi romantic nago nasaga imbabazi gusa natangiriye kuku impamvu njyewe ngukunda mpamvu zigusaba imbabazi noneho future ni past present and future uvuga ibyabaye n'ibizaza maze mfata umushuti wanjye kora zasoni zanjye ntabwo nari kubifata ngo mbijyane oya no kamama tujya mu modoka twari duturanye abakibagabaga ubwo niyumva nyine sharatuyu aracyari single sinzi irimo ari nina ntago mbizi ntago muherukana nyine yewe na I move on ha uri muri babantu nyine imbo muri ex ni kuki se yakitwa ex twaramenye ndamuza ariko irizwa ririza ntago umuntu wese yote umwe se n'umuntu umeze neza kuri wowe nta mu ex ngengira nta abantu niyeze kumenya batakiziranye cyangwa ntago wakundanye se twarakundanye cyane ari umuntu mukundanye mu gatanduka naba ari mu ex wawe nyine ibyo niyo bigiye cyangwa ibindi bintu bizamo kugira ngo abumwe umushyize title definite mu buzima bwawe nuvuga ngo iryo jambo ex nuvuga ngo nawe aho muhuriye yumva ko nyine ani hi wena hari ahantu nyine yari mu buzima bwawe rero ibyo bimbishe mu mutwe wanjye ngo ni ex wanjye kwa kuri najya mura n'umuntu ngavuga no nago mba nshaka kubitekereza numva nyine mba byararanye byararanye sinshaka gusa muri hano noza ubu nyine ni duhura nyine ndavuga uhuye nk'umuntu ukabona umuntu nyine araje wa muri mwakundanaga just reaction zawe kwa shuti bawe bamuzi nabo cyatu menya nabo ndi bishashya kabisa muratangirana cyane muza nakazi nake bise se shaho witwa nde oya bona nago nabambeshye nago muzi zina ko kabisa we start from scratch kuva zero nago mbyibuka nabyo nibuka pe kwigarukira umuhungu wakubabaje yagukoreye iki uwambabaje ngiye ngo wakubabaje watubwiye barakubabaje mwe mu buzima girango niwe bajya bavuga ngo buri wese agira urukundo abantu batatu ukunda mu buzima rwa rukundo ruri high school ariko noneho uba wumva ariwe muntu ukunze niba undi wumva ikiriro kiri ngo mu mutima
ari yuhura no mutipe ukabona nahantu nahamwe muri ibyo wifuzaga mu buzima afite we duhetse biki ari kuna bakobwa tufite mutipe muremure w'inzobe according to your type bitewe na type ugira ari yuko n'umwana w'umuhungu ubona ko nibyo bintu wifuzaga tafite ari kumukunze biri bya bindi biva nyuma numva ari nk'ibintu birenga mu mutima na roho byose umumva kabisa uyu mutipe ndamukunze cyane pe haha n'umuntu agusebye ukihangana agukosereza ukamusaba imbabazi niyo ari umuntu nyine wowe numvaga pe w'inzozi zawe nyine hanyuma nyine birangira atari zo rwana inzozi ndacyazi ndacyari mu nzozi inzozi ndacyazi irimo kabisa zo nakumva cyagukora nyine ku byo byahizaho umwa nyine mukangana ku byo abantu umuntu wakobaje mu buzima nyine ushobora gusanga tubwire ntutubwire ngo byagenze gutya na gutya ushobora kuba yaraguciye inyuma twari turi mu nzozi turi benshi kwa aha naha yari umuntu w'inzozi zanyu muri abantu benshi ehe shaka do aha ni koma oya oya ni ukuvuga ngo yari umuntu w'inzozi z'abantu benshi nawe urimo tuza guhurira ahantu ngewe n'abandi bashuti banjye nkuko nakubwira ngo ushangwa mu tipe nyine twari turi kuri atelier uri yambaye ishati ijya gusa army green na marinette ukora ku isibo bla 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 ndakabata wari wazanye n'undi nawe mu cameraman wari wambaye icyatsi t-shirt n'undi nawe akabwira ati mwari mwicaye ahantu hafi gutya kontwari biteganye ariko ukisanga you're living the same life mwese kandi muri abashuti imagine yaba playingaga muri abashuti imagine muri batatu none se mwese mwamenya aho yari yicaye mu babashijwe batatu nibo bamenyekanye mu bantu bakinwaga abatatu nibo babashije kumenyana eh mwese se mwese mubivamo cyangwa arimo wagumyemo hari akantu twamukoze aha nago nabyo muri detail babari ndakwinyi none se twagiye aho hantu eh abantu buri se mwamenya gute kero yari yicaye mwese none se hari atelier zingahe mu Rwanda kweri none se atelier zimwese mwese mwese muri yo nakubwiye ko nyine amasaha iki Kigali people are smart like abantu abana bikigiye twese bafite uburyo ngira ngo niterambere no mu bwescro buzana mu niterambere no bwescro buziramo eh niterambere oya no mu bwescro bwahozeho na kera ariko ubwo ubwo eh ubwo nyine nabwo bwateye imbere ufite indirimbo ugasanga umuntu nyine akubwiye ati ntose ntago ubizi wowe uretse kureka nkubaza nkubu si nshaka kugira ati mfitanye gahunda nawe saa 5 kuri atelier undi nkambwira ati wowe uhangire wo saa 10 abo bantu barabusana urumva uhava hagiye undi urumva uza undi usohoka undi yinjira wowe ukagira ngo ni wowe none se ntabwo ushaka kuhaguma ku buryo bitinda cyangwa aza unyuzaho agenda oya uri kubishaka kubishaka mu bwenge bwinshi at the time ntabwo ubitekereza none se ubu nzi neza ko wavuye ku isibo si umbwiye ko uvuye ku isibo ndishuwase nari ndi kumwe nawe ntabwo mbizi niba uvuye ku isi ushobora kuba uri nahantu uri kumbona ninjiye ushobora kuba atereka turebe ko kaza mu modoka cyangwa kaza kuri moto ndishuwa awozende aho utari ntabwo uhamenya ibyaha aho ukubita isaha yawe umusitari wawe nawe muri kumwe nawe mukubita indi saha iri imbere undi nawe isaha iri imbere ariko bahaye isaha yanyuma mpamvu niwe wari urenze ikibazo ni uko byarajye ntagiye kuko wajya kuyajyawe oya nta n'ubwo ariko byagenze ntabwo ari iby'amasaha ngo buri wese bamuhaye isaha ye oya nyine wikwa ko nimuvugana ukasanga ewa ni ibintu uri kuvuga nibyo nundi nabavuga nibyo nundi avuga mukisanga nyine mwese muri same thing cyakora cyo mu bindi kuyireba uri kuyireba ni kubabona mwicaye hano nyine muri guciringa mwe mwashushye mwese muvuga ati mukaya mfite gahunda oya ntabya mukanya turese ari muri sha none se keto we ruba bakobwa at some point yo mwahuye muri abakobwa eventually muganira kuba boyfriends exes aba crushes ibintu nk'ibyo nyine nabwo se mugira abakrush abakobwa eh nimwe crush nyine umuntu type ku buryo muganira wa mwese mukaba mumuzi yego eh ese wa mwumva tumeze gutya crush ngiye mbona abakobwa iyo bicaye bagana nyine nk'ibintu biri aho bintu kuri Pinterest ari ikintu mujya kurebaho eh nyine utuntu turaho bishobora se ayikoresha sha nako nyikoresha ko ndi gukushaho tubaza oya numba nayikoreshaga ari ku kazi kandi nkora ku ruhande gatuma ngomba kuyikoresha yeah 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 for inspirations kwera ko na my ideas yeah ngomba kubona ibintu bibora shanje ni ngize ubundi wongera ngo no no numva ko ibyo bintu mwamwibereyemo kuri mugira yo people mugira cyane rwose mu type ufite crush uzusanze ndi muntu agufite crush ku mutipe wawe ko bikubabaza niyo utabivuga urababara ukagira ngo ni nk'umugabo batwaye kuki ufite crush umugabo wanjye umutipe ufite crush n'umukobwa mugenzi wawe yamugize crush urababara cyane ibintu bibabaza ngende ndango mikunda tugaruka kugana mwaho mukoreye rero
Ntabwo nkavuga. Kugira ngo mubivemo. Nshatuga. Tugacemo twirukanga. Ntabwo nakavuga. Tugacemo twirukanga. Bao. Nubwire kare ibintu ngo nabantu. Nubwo ntabwo zakoresha interview. Nzaye babwira ati rata n'utabishaka nta kibazo nago guforsa. Nago guforsa. Eh, ramati ngo ho yanga abanyarwanda bashaka kubimenya. Wowe ni bande babigutura. Kuba tari barabizi. Ari kushaka kubimenya. Atabyihorere. Nankuru irimo. Abakobwa batatu baprinzwe n'umuhungu umwe. Oya ntabwo ari batatu gusa. Eh, mwe abona bamenyekanye. Shaba ari benshi. Eh, abona bamenyekanye. Ako muniga ntaga bakwipeti. Naga n'umwana mwiza. Oya bari umwana mwiza urumva? Hari ukuntu udashaka kubaza undi mwana. Ugasaranganya urukundo. Ugasaranganya. Mwe asuka muhakanya ke. Kandi urumva ko mwe mwese mugagonganiye aho kubera ko bya bintu byo kuvuga. Ubita avugana umukimufite. Nimwe mutavuga. Eh? Ntabwo tuvuga. Sinzi unavuze ngo abagabo basiga bagira iki kurusha iki? Ni umuraperi. Ntabwo muzi ntabwo barifashe sinamibuka. Abagabo basiga bagira iki kurusha iki? Kurusha ingumisha. Baravuga buroro. Abahungu. Busiga bagira amagambo? Oya muravuga reka nawe ngushireho. Reba nk'uko turi kumara. Ubu turi twese mubaye usuko ndi gusa foketi. Oya abatipe baravuga. Hari umutipe ari wakuvuga ahita yikuka. Ariko ku mana utara oye Yesu we nge no none nabwo mwe mugiye no muri details wera natwe tuzijyamo abatipe mu mushaho nakantu ko kwiyemera n'umwana n'umukobwa yaragusiye nko mu rugo ko abati ngewe ntari umve ngo nari naza no gufungura gate nari naza no gufungura gate man man nyine man arangigira arangingiga ndamubwira ati man sanari bitu nimba wabishegeye bahinjire oya ngo ibiki bakora uri muri babanje na n'uretse bamusuye Na usana ngo. Ni abandi bavuga cyangwa bakora. Bavuga. Bavuga kugeza cyane. Ngo tujamo muri aho kantu kaduciyemo gato. Urumva abakobwa batatu deja bose bicuti. Umutipe ba prayinga. Kandi bose bagatatanukana nawe ari ku boro nyine mugomba kumuhana. Nago twamuhanye imana. Ngo mukoza gakiza. Nago nabivuga no kuri kwiba. Wewe nese kwisisiga. Ukanyuramo wigende. Na uza hantu ngeze. Uri rwa next ngeze hiryo zakavuga wowe sizi bikiri mu ngeze kavuga. Kureze mu rugo. Na ndasubira inyuma. Nago nabijya. Akanyuramo imana. Nabwo nabo. Ubwo batubwira iki mushito wawe undi yakoze? Iki mushito wawe undi yamukoreye? Akuri kwikwa ko nari ndi umunyamakuru. Nyine iyo strategy nyizi. Ni uri kunyibira. Nago ntabwo ari ibintu bon nta nibidanje ariko nta birenze nyine twamubwiye ko twese tubizi nyine kumubwira gutya guzaze eh cyo kano kararenze hari uburyo bwirwa wenda toni niyo yahindutse ariko wenda umwe muri mwe ntabwo yari kurira se nta warize cyese ndimo rwatashya karira wowe nyine wowe ntabwo warize oya jeje byarandenze mba numva like being a player is one thing sibyo ako gukina abantu bagendana mana click imwe bavugana uwo mutipe nge nta mushinye cyane wenda uvugaye nanjye ukavugana na Bianca wiwanyu ukavugana na Yvonne wa RBA abo bantu dushaka kuzabura mu gihe bambaye ngo wenda yambaye what RBA nambaye Parfum yambaye Isibo na hayi dushaka kuvugana ariko abakobwa twe none dukora makeup turi kumwe pre games turi kumwe like we will talk about you I would know nzabimenya nawe azabimenya nunda azabimenya ariko so mutipe arabizi I don't know ariko ugomba wowe nk'umutipe se kucya gutegera amakenga for your own reputation yigize wowe nkuvuga ngo ufite rega nimba bavuze ko ari inzira ni jani bose bari kugenda ntabwo umushobora ko umuntu ari wawe ere kugenda udasiga urumva ahantu ugiye wihasiga umwanda umwanda wigenda usiga nkuko wasanga amakaro ugenda ukandagira n'inkweto zivuye ahantu n'ibyondo sibyo at this iyo nzira yicemo kugira ngo nuvuga ati shaka ko nubwo yaciye kabisa ehano haya sise hasa neza nta kibazo nta for your own reputation erega ushobora kunyurana mu nzira nge nawe y'urukundo tukazahurira ahandi professionally ariko waramemukiye nanjye sinzagufasha kuko wenda uwo muntu ushaka kumugezaho ndacyafite ka kantu n'inzika karacyarimo ugira akazi ka ngenda yigira ntabwo nabeshye ntibagire nabi ufite nk'inzika abantu bahangaye uyu ubu ntawe uraho ntagira inzira ntawe natekereza ako ntanzi kugira ubwo ntafabo hanyuma rero muramwandikiye mwaramuhamagaye ntago rega bijya mu detaye byarangiye nakubwiye ko yabimenye turabimubwira sinzi buryo yabifasha ko sinongeye kubimubazaho kete karani kuko ufite tatuwaje nk'uko ubaza umuntu ngo ufite painting mu nzu yawe mu mutako n'ubwo ndabiranshimisha eh buretse ubijyanye na paints kuba n'umutako cyo cyatuko waba ufite painting mu nzu yawe undi atayifite
ntacyo bitwaye kuba utayifite n'uyifite nawe wenda n'ubundi bwiza wenda abona byakongera ku nzu ngewe mpamvu mfite tatuwaje na mahitamo yanjye rwose nta mpamvu ya danger nta ako zose zifite meaning nta kintu kimwe kiri ku mirongo gidafite meaning ufite zingahe esheshatu kabisa tatuwaje esheshatu iyihe niyihe ariyo turi kureba muri kwireba eh reka ariko turi kureba iri kureba kara kantu karaka na karabona gakuri na na karabo urankingirije reka eh ewe reka mukingirize kankomeze gukingirize na karabo gasobanuye iki ese ubu ntago uzukira urabyo rusobanuye nyine ndabyo wambwiye ko muri cyose gifite mini muri tatuwaje yose gifite mini eh iyo ngisobanuye iki ni insecurity ngira mu buryo sinabisona gute mana yanjye iyo ururabyo yingora kwisobanura akenshi na kenshi nabi bigize person ariko nyine nayishize gukora ko ndumva narabivuga n'ikibazo ariko ngiye ikibazo ntabwo ngenzi no kugira ngo tubwire oya kashaje banga naka buri banga uzi kuntu uri meme mutwe se gufata nuza yanjye yego ni fresh ubwo nari ngiye kukubaza ati bite nago nago mbizi rega nago nose urayiha umunyamakuru ibaze ko igusabye no gusomaho ariko se njye nakomeje uzi impamvu se mbise nyariyo mpereyeho nubwo nariyo ndebaga the way uri kuvuga uza zawe uri kugira nyine nka gutya jase uri kwirekezaho nk'intoki aho ngaho eh akaba ariho ureba oya akaba ariho gukora ahubwo Mane bana navuga. Ni wo kwisibo. Ako hani wabumeze neza. Yego ko bigenda. Kandi arano wambwiye ngo eh ngo nujye kuri the tracing guzi ibyo baba babaza. Bazo baba babaza. Barabanje kuregana. Naretse se kubi kubisubiza. Abanje kuregana. Oya ngo mu bazahandwa ibyo bigoye gusubiza. Ah, ko sibyo bibazo biragoye. Anyway, itatu y'ururabyo. Ni security. Nakuranye. Ni complex gusinze uburyo nabisha mu Kinyarwanda nagerageje pe waziterwaga niki complex uziterwa niki ntago wabura complex ushaka kubuziterwa wenda no kumubiri wawe ubona ukavuga ati kumubiri eh kuba ni wagikuraho no kigutera complex ukavuga ati yonza kugira amaguru matoya maremare magufi ngiye numva byose bimeze fresh amen because if that's how you feel numva bimeze neza byose No, ni wowe ubizi mu mutima wawe nimba if that's how you really feel. Ni wowe ubizi. Jewe ntago ntago nabihakana cyangwa mbyemere. Ntakaye kantu gakutera complex ku mubiri wawe. Ntago nabivuga. Ako ni biki? Tugira nk'akantu kamwe. Kamwe kari main. Ntago nakaye gasigaye. Gakutera complex. Ntago twagiye tuva hose. Amaso yanjye ari manini ntago mbikunda. Uzi ukuntu amaso yari meza se? Nyine rero njye simbi. Uri kubibona complex ni wowe rega ni it's all mental. Wowe uri judge ukavanga. Yego rwose ntago nkunda amaso yanjye ntago ngiye kubeshya. Noneho Bertrand arambwira ngo Bertrand dukora. Akunda kugira. Aranyiha. Aranyihamba mfite amaso ngo ameze nk'afunze shinyo. Tuboro nyine numva nyine tuntu nk'utwo tu. Ako turamugeraho ariko turamugeraho. Nyine tatuwaje ya mbere. Kubera iki wayishyizeho ngaho? Bwite yari ihari position yawe nzishyiraho zo ntago mba nabitekerera aho kuzishyira ntabwo ari ibintu ni overthinking ni ibintu byanjemo random bizamo bati gatereka yose pe iyindi rihe ya kabiri rihe ya kabiri ni iyi itwereka hariya na ni izina ni ijambo ni iki ndikwiyereka ndese ndikwiyereka hariya kamera Eric tugirire nyaboneka ni handitseho ngo that is girl da uwase mbese ntabwo biracuritse ariko that is girl ntabwo bicuritse nuko utari kubibona and that is girl nabi simbibona kubera iki uzi ko ni naho ikiganiro cyahere kwa papa nyine kubera iki nyine usino mwandikaho kandi umuntu ukunda nyine atarabwira ngo ahubwo ninde wakuye se ko nyine ashaka kunyandikaho kukwemeza kandi naramushije kubona papa yakuriye mu munyarwanda nyine mu Rwanda still you know hano cyangwa akunda kuba ari yakunda kuba ari yego shani mambu pe ibyo byakabi nyine urumva ntabwo bigize big deal nta kareka oya kubigira big deal nagize imana oya ni umunyafrika kamema at the end of the day nta mubyeyi utabigira big deal kuko umwana wafite tatuwaje ntago bibaho umubyeyi w'umunyafrika ntago abibona ariko ugira icyiza cyenye imana nagize n'abavandimwe banjye ari open minded cyane papa wanjye ni umuntu avuga ati nzabimubuza yego ashobora kuyishyiraho nsinzabimenye akajya iyo yigendana kandi ngewe fizikali mu ntosa rwose arahabona wapi mushobora ati nyine ajya tuvuga mu rugo wenda sizi kuntu abantu babyeyi babyumva
Urese naswingize niko bashobora kubaka. Urese naswingize ushaka kubigushimisha tabiye bishimisha. Ashobora kuvuga ati mubiri si uwanje afite imyaka y'ubukure ikibindi ko yabikora ari umumina eventually azayishiraho. So it's easy I'm just accepting mbere mubona mbana nawe cyangwa nyine izatwara igihe ajya bibona kumvaho kuwimvaho zira cyaba mukuru koko abibonekeye kitaba umenya ari imvaho cyane ariko imvaho zira cyane rero ngira ngo nicyo kintu cyabayo iyo ni ya kabiri ya gatatu irihe shako zirano yeshi ya gatatu iraho ngaho iri hano ni iki ne mu kwezi uku kwezi kwa munani hari handitse ku kwezi kwa munani handitse ku kwezi kwa munani ngo kwezi papa anyavukamo na mama baba harimo ngo umunsi tuzapfa eh ari ibintu byo gupfa buretse ubuze umunsi uzapfira se no umunsi tuzapfa in general umunsi wawe umunsi wanyu umunsi tuzapfiraho azaba ari umunsi wacu wanyu wa gahinda ariko tuzagenda nemera ko azaba ubundi buzima after death utagira urupfu utagira umubabaro kuba byizera ndi muri abo rero byanditseho se gutyo mu cyongereza biri byose ni ijambo nyina amagambo yanditseho na magambo ya gatatu rihe iyo ni ya gatatu ya kabiri ya kane ana kwiye ngufite zinga esheshatu ya gatanu na rihe wowe guma nibyo kwari ibyo ngibyo byo okay basi tatongura tukinda ita nigendera nta rihe bari zinga kugira ibyo ari byo eh hari ni yanditseho mu gifaransa ngo ubuzima burakaze sheri wanje ariko na urakaze oya biri seriye ndayifite ufite tatuwaje ngo ubuzima burakaze sheri wanje ariko na urakaze wihaga ka motivation yaturutse ku kiyo ngiyo kuko birumvikana ko wihaga akanyabugabo my god oya wihaga yakabara nyine ubwo buze my god natari ikibazo nuko nyine mbuza umera birandeze nyine ari ibintu ubona kuba te kusimana yanjye akuzi gukora ibaze nyine iyo myaka 10 yose uvuga uti ukatangira not trending narwo nakora kwa mbone FM kamera ariko nabyo ni byiza buri FM nayo irishyura at some point nayo kunayo ka spend uga spendinga you know ari ibintu nyuramo mu buzima bwa buri munsi nyeka ko ari nanye ngere nyine ugira ugacika intege ukavuga ati mana yanjye si ibintu nkora abantu ubundi umuntu mankorera iki ubundi mbavunikira iki you know rero iyo ball yari igomba kunyibutsa ko ubuzima buragoye ariko nawe rero eh ari umuntu wa danger utabaho sheri wanjye ukagashyiramo sheri wanjye kabisa kariho uri kunda cyane ariko ni nako nitwa nitwa sherize sheri dukomeze sheri ya gatanu ya gatanu niyo niyo yabanje ya gatanu niyo yabanje imeze ite akanyugunyugu kari ku giti kagiye kuguruka bishatse gusobanura iki ko nta kanyugunyugu kari ku giti kagiye kuguruka ariko mana mbese nicyo bisobanuye akanyugunyugu kari ku giti kagiye kuguruka ukabishyira ukabyendekaho aka butterfly siko kanyugunyugu ni igishushanyo ni painting ko mbikubiye nta kindi kintu bisobanuye ni ubuso nyine se ntago byumva freedom my freedom ha ya nyuma gatandatu nagweze 1 2 3 4 5 ngo tubwiye ngiyo ntago nyibuka iri hano Nende kwese kuki ndikukubeshya kandi nziko byo biri najya mbigira na ya iyo ngiyo yo ni ya gatandatu Imana imfasha akaboko na ikiganza kinini cy'Imana na kaganza gato ka Kate ufite akaganza ikiganza gishushanyijeho iri mu mugongo niwe yabasha kujya niwe yabasha kujya uya ntago ari icyo kintu kinini uko bitekereza na kanu gato yariho sky hariho ikirere ikiganza kinini na gato kigato na ka gapam none se izo tatuwaje ahantu ziri ntago ubasha kubareba ndahazi nareba wahareba hamwe none se sindi kwireba wangu ngongo se wahareba naje singo nasha mirwari hari mirwa zo rushaka kumbaza ikintu wabimenye gute kare byo bashizeho uri shuba ko icyo kiganza bagishizeho kete urashaka kumbaza iki nange kugira ngo okay nako kashaka kuzamo ariko tuge akubwiye ngo mfasha gukoresha interview ari je reka ngo ndiye ite wicara ndatindura ndashaka kubaza kuri cyo washize tatuwaje ahantu hatagaragara ahantu wambarira wambariraho tatu zawe zose ziragaragara uretse ebyiri ebyiri ahantu hatagaragara buriya mvaye miriko zose ziragaragara ikote ntabwo njye bashaka kugwamo musa byavamo ariko namba twikiye cyane namba reka nkubwize ukuri icyo mani ishobora byose icyo ntabwo ari fundura buriya eventually na simbizi tubyigeho nyamara watwereka mana urumva ngiye twasobanuye deje niyo twazireba gusa nimba nta kibazo byateza kuzirya gusa cyangwa turaza kugashyiramo nyuma uri kunyishira drip
Miseni tahiri. Ego. Chana rwose. None se ko yaje rateguye kwambara gurishya kukimushaka. Ariko ndakagufasha. Oya. Ndagufasha seri. Gagwaye makuru menshi twari byo. Wamba bari. Cari muta nyine izo views nazo ntacyo ngwishije se ntakubeshyeje. Oya. Views ntacyo ngwishije. Ntagaricyazo ntagari mata ya views. Ni mata y'ibintu twasobanuye. Nakwetse ngo tubisobanure kugira ngo none tubyerekane ibi amahushuka twigendera. Pya. Oya ntago nakura mikote. Ariko basaza ko zahantu byari bingejeje n'Imana ibize. Aranashyushye. Kenge na tutubikanye Imana. Icyo baranashyushye byo ntabwo uri kubeshya. Arashyushye pe. Ndaza kuri kura. Koti byanze. Koti byanze. Hari imisumari byanze. Hari imisumari kase nagerageje ariko byanze. Twigarukire, twigarukire hari navuga ngo turi bugaruke. Ariko turi turubuzemo twutubazo. Turi gusorezeho. Ko turi hafi gusoza. Kuri Royal Note twari tukiri mu Shara Desa birabonetse ngiyenze gutya na gutya. Uza kuhava ujya kuri Power FM. Cyangwa byagenze bita urugendo rwo kugira ngo ugere kuri Power FM ndivumbura he naje kwivumbura niyo mistake ya mbere nakoze muri career yanjye nazigira nibabarira yego na urumva nakora ikiganiro cyitwa Royal Teens as in teenagers yes Royal Teens urangije urabyimbura kure ndavuga ati ngerega burya ndi mukuru nta ngewe nashaka ari ahantu mushema rito na Ivona muze gushaka umwanya munshiramo baravuga ati rero Keti uri umunyamakuru pe wa teenagers urubyiruko abangavu n'ingimbi niko twabyita ngere nyirangiza high school ndavuga ntago nyibarirwa muri abo bantu umva na desa zimaze kuza mu maze ndabyibuka witwa Aisha Kiza arambwira ticket ndashaka urabona n'ubundi mwanzuro wafashe wanditse letter whatever nk'umuntu mukuru rero ndi wowe nakugira inama yo kuguma hano ukabugumye mahangaha until bo bwabo baguhaye ahanduye ha muravuga kwa Aisha rwose kumuribuka mwibwira uri kumva nyine ntabitekerejeho uri kumva ntazi ibyo ndimo uri kumva eh kare kare kandi ntago bishoboka nge ntawo ndi umuteenager ntago mbijyamo mbivuyemo ndasezera Power FM rwose I mean Royal FM nabo barandeka nyine hajyaho n'ibintu byo byabo ni umuntu ukunga pasi se bigenze bite ndabwira turumva ikiganiro cyane kuri umwana birereye nyine yeah you know they saw me growing up like nyine I was there barambonaga barambwira ati tugenze ndeba turumva kwa ngo ngiye muri kiriya kiganiro nuko ngomba kuba ndi umuteenager ngendana nabo nzi ibyo bavuga ndi muri monde yabo kandi nge sinyirimo bati umaze ukwezi kumwe urayije ishuri urumva ukuze ndeba ati ngiye ariko ntago narakuze uri monde sinoga sinjyayo byarangiye moving on barambwira ati okay ntose nyine rimwe umwana yabyanze yavuga ko ari mukuru barandeka ndagenda hari nka muwe mwaka 2017 17 still. Narije 2016 ariko nyine na byari bikiri bishyashya byari bikiri ariko natenye kubivuga 2016 ndangije ndi kuba ati sinzajyayo bati hangane basi udushakira gusimbura tujya dushaka abantu basimbura ikiganiro nyine Royal Teens time uwo mwaka njya muri Kenya utujya muri Kenya ni gahunda z'akazi cyo kwivuza zo ku ni wabavandimwe banje baba eh wagiye gusura abavandimwe eh ariko ngize imana ni nkuko mwajya kuri tele muhagarariye isibo none abantu bisibo bakagira abantu bangaje nkorana n'ibyitwa bio oil bano bakora amavuta bafite ukuntu rero baba bari muri promotion za products zabo mu mafarmasi bo bajya babigira ibyo muri Kenya bagafata wenda nka stand bakaba bayiteka imbere ya pharmacy muga promoting amavuta yabo ikintu bike nkabona rwose umwuga utarimo kuvuga ntago bikunda yego nabwo ndabavugisha ariko bakaza bavuga igiswahili abatekizi n'icyongereza kandi nabwo nkabona ntago nyine ndashaka radio ndashaka gusubira kuri mikro bari baragiye muri Kenya dejo tudashaka naho kazi se cyangwa wahise nagiye imana ngira imana nyine nsanga hariyo ibyo bintu bakuru banjye bara they connected me banshiramo nyine byikiraka navuga ni ibintu ntago nabishobora rwose ukambara akantu ka uniform ntazi ugahagararaho ngo utegereje ko umuntu aza ukamubwira ngo rero ngikura amaribori ngo noneho utwite reba skin yanjye nanjye ndayikoresha mu by'ukuri nta niyo nkoresha niyo ushaka kumenya urumva kwamamaza no kwamamaza promotional services ibintu nk'ibyo nyine ibyo ndangije ndavuga ni mbwira uyu mubyeyi wanjye binanamwe ni rero ahantu nawe nge nahashobora buriya Kenya it's more advanced
abantu bawo naba UI ufite yanjye ubwesco bwesco bwacu ni imikino ubwo ndavuga gutura ubyarereje kubibona ugiye kumbwira ko nawe wikoresheje mu maso aha nibyo narenge kukubwira ugiye kwiye ko ari urwa ibihiri biza gukira wumve ngo wamfura utamvunye rwose nibyo narenge kukubwira ko sanga no musika mu no musika manu ngo scamming musika wo scam ni nge arubwira ati uri gukora igikorwa cyane akenye wose tu bari hejuru cyane tukubara bari bafite umuvu ya baradusize nta tujye tubyemera no kumukonvenka nabyo biragoye biragoye nge Kenya n'umwana ikintu cyanunguye bwa mbere nya muri Kenya ndi kumwe na papa wanjye twahuye ahantu twaciye ahantu umuja muri gucuruza imyembe imyembe mangoes aravuga ngo boss ngo sango this is ngo ripe mango uzikore n'abantu bize mu rwego rwo kwambira umwembe uhiye kuntu babivuga mu cyonyo ripe mango gerewe papa tumufotore ngere umfotore n'uyu musari ripe mango that's extreme n'abantu nyine bari si yange very advanced agukubitamo nyina kano ku buryo ugura nyine ngare ribaze kuyagwa gushireho aho ngaho ngo nabo bacuruze ngucuruze none sasa bakombeke ndavuga ati nyere ubwo yahita gucuruza yabwo none numvaga abantu bako bazananye akakubwira ati none siwikunze mereza uramereza medium aka small na medium amafaranga angahe rekande tirano hafanga numva 2017 vuye mu ishuri naye ndacyari umuntu mushyashya mu mihanda muri streets ati reka mbikuze kamikuze ngo nyine akajya kubikuza n'ubu baracyabikuza baracyabikuza n'ubu nyine ndacyategeje yaragusikamiza batoke nabishimye aha shakenya iri mu byeyi bagenda ngo ati shawapi baranyibye ndatashye ngiye nago nashobora Kenya pe I don't think I feel abantu bazi ko Kenya ngara ahantu ngo nyine munajya gukagaruka sawa bazagende bagaruke Kenya no nabonye nabo zimbona ahantu ugiye dukagaruka n'ahantu wagiye nyine ndagurutse just ako kuhaguma nabonye Uganda ari umujama ugukora ama content wa tipu ugenda yambaye nk'ibiboro byacitse n'amashati akagenda kandoranya nk'umuntu agafata nk'ikintu cyabakakinywa uramuzi kuri izo content muri Uganda bari bamwe mu telefone kwa kundi nyine uzangura umustari watwaye akamodoka n'akaboko kamwe uri no kuri telefone yafungiye kirahure kimodoka cha iragenda ariko byo none nibiba uretse mu Rwanda ngirango si nubwo ngo niko turi mu Rwanda no muri Kenya kirazira kikaziriza none nge nagendaga urabona ariko niwe twigiranga abayi waya ngufata ngo zamwe uri gufata snap yewe we akuru bajya bamwe ati ira snap uzayikumbura urayibona kuri story y'undi muntu muhinda account I postinga ari postinga kuri account yavuga ati uri kwerekana niwe kugira gutya Anyway, muri ubuga baraye bamwibye nyine bira aranarira bya hatari kuba ati phone n'umuntu akibakoresha nibiki ni 15 what ariko bayijyanye ari no kuba ati ndaguha amafaranga wowe wayitwaye nari buyigarure yari afite ari kwidwinda nyine ari gukoresha obviously yo yahisa kwesha ndiye mugenzi bari bari kumwe ibyo biba bihagije ibyo nari biyazagurira ikibazo nuko numukire uzubabuze rero niyo gukoresha iyo yindi mvuge ko bamwibye telefone ibyo nta kibazo bihagije yes njya muri Kenya birakunanira ngaruka inaho ubwira daduti wapi ebana biranza bati ariko narakubujije ndagaruka garutse inaha noneho imana ngira ariko ikiganiro cyawe urumva ko hari akuri wari wagisezeye hari hari no gukora abandi bantu narwo nyibyo rari mbyitayeho Royal FM nandi ngo numvaga nyine kwa kundi wirya ku muntu kazabona byiza byo waramwiriye ukavuga ati nyine keretse we namba bari narwo nabona umera bo noneho naje nko mu kwa 10 na 11 direct kabisa uwo wa mutum toskizi arambwira ati Bianca we wine ngira ngo yakoranaga na Kenzimana I don't remember ntabwo mbyibuka neza ko ikiganiro bakoraga kuri ako Bianca mfite n'ukuntu nimba ruko ari nete no mu maso wagufi ukuntu nyine arimo akantu kagashusho ako we ibintu by'ubugufi wahereka ruvuga oya mu maso wagufi kandi uravuga ngo tuvugana kimwe ako ni na mwiza nicyo byarwarangiye mufite nyine mu maso ameze ukuntu nasha si mwiza sura mukobwa Bianca ni mwiza Bianca ni mwiza ahashi How is she? Ameze ate? Ameze neza, I think. Nyuma y'ibyago. Turavuganaho. Ariko I think ameze neza. Nkurikije amakuru mfite mashuti we cyangwa se abantu bahafi muri famiye. Ameze fresh. Urebye nta nago bikiri nka mbere. Byibuze ubu ngo hari ukuntu ushobora kumuhamagara mukavugana. Akaganira. Nawe ibintu bye byankoze. Hari ukuntu ibintu story y'umuntu kubabaza itari utanamuzi. Richard Ngiye Bianca muzi by'amagambo. Nyine urumva nagiye City Radio yari uvuyeho. Ewasimbe kuri wa musa ni ikiganiro cyane na kimwe kabisa niba atari we nasimbuye ni Vanessa umwe muri babiri I don't remember ubwo baraguhamagaye bavuga ati bimeze gute na gute wari tubigezaho tonto yaguhamagaye ariko uko bambwiye ngo wagiye Kenya wakoraga kuri radio
Era guru no muri Kenya nagiye gushaka akazi kuri Citizen ndabyibuka. Kuri radio? Yeah, no Citizen TV. Eh Citizen. Yariko bafite na radio nari numvaga ari matama radio barime nashaka radio TV. Uzanye nyine doc muvuga ati yaranyamara. Eh maze bakajya bambwira ngo you sure speak English? Nguza iriye CV. Ari soko nize hehe na za Uganda nakutagize ngo kuri uwa pinga abanyakenya rero. Eh. Abwe ati shawe ntago tubicyo. Eh cyacha turaturya. Ndavuga barezi. Ah. Urabasigura garuka baraguhamagara. Nja City Radio. Ndakora naho ndahava. Ndahava njya gukorera RG Consult bano bategura Kigali Jazz Junction. Yeah. Cyari kigano cya MTN. Gica kuri televiziyo y'u Rwanda. Cyagimwe cya televiziyo y'u Rwanda. Na TV One. Eh kimwe cyashagaho Monday kindi kigashagaho Friday ariko ari bimwe. Televiziyo rero nsanganaga ari ibintu byanjye. Ni kuri kuri televiziyo yahenze kurusha radio. Nk'umukobwa ngiye kuruna bishakaga kuri televiziyo kuko Evelyn wibwe ko nakubwiye mu ntangiriro Evelyn sinigeze mubona sa nabi kuva natanya kureba televiziyo mu mateka ya Evelyn na muvugira bro makeup ye tureke na makeup buriya makeup ushobora kuyitera umugore wa Brianne ukavuvuka amavuta ari ibintu byawe ari yange kurya makeup yera ku makeup indani kurya ibyurya kubayeho Evelyn bamure umuntu wirinda izuba at all cost Ewana umwanda ariko ariko rekanyira ngo ntigeze akandaje mu cyondo arabantu bari kuvuga ati ahumura neza si ngombwa kumumenya nge rero nayo njya kuri televiziyo no TV televiziyo y'u Rwanda televiziyo y'igihugu rwose abantu baba bareba none ni free ndasaza ubwo imisatsi yamaraga nk'icyumweru ukuntu bihenda by the time ntago yabikavaringaga byose ngewe ibyo bakavaringaga nyine byari umushahara n'ibikintu bikintu none ngiye nkavuga ni ngenda ashaka gusa neza kuburyo bazaba yavuga ati Kate ari yo rewa televiziyo rega mu gikuru tari no kumva ibyo umuntu ari kuvuga I'm just enjoying. Kumure uko no kumyutinga. Utere no kubyitaho ari nko mukabari uri kureba umukobwa uko asa neza nyine tu. Tuvuga uti kabisa. Eh. Acyana. Televiziyo nayo sanga ya freedom yanye nifitiye ntago nyigira. Natega nka moto nkabona bibaye ikibazo. Na umuntu yaje nyine yasemye ngo. Eh ariko nyine abantu batakweza ari look umuntu agweza ukavuga ati shara ku judge nze kabisa. Deja nunda yarwa tura judge. Tura nta kantu kacu turasotora. Ewana. Umusotoro wacu. Ni ibintu byacu kamere biva mu mba. Uko yaba ari mu kureba ari muto. Twese. Arareba nyine akakwibwira akoreka akakwibwira. Rero ibyo bintu bituma utisanzura. Nimba nanywaga nka bia urugero nkaba najya rumva ngushaka kunywa mu byukuri ntayo nshobora. Ntago ihagarika. Kandi no you have to impress. You have to. Ngiye ndavuga ni buzima bwa televiziyo. Ah. Abyo nshaka. Ngize imana muri icyo gihe ebana Power FM irahamagara actually banyereza ka email twifuzaga niba. Ugiye cya byari? Nge nagiye kuri RG sharangundi bubyibuke neza. Muri covid kuko bazaga no kumfata ni impapuro nk'ijana ma permission bya bindi bye byo kuya mu mutambuke mu mwana yagiye gukora ikiganiro eh ntago ariko byari mu gihe cya covid cyagiye byari bibisi iri komeye cyane harimo quarantine mana kabisa yakoze uyo bwabaga lockdown ya indi kabisa lockdown ngiye narakoraga bakire sha kirekaze abyo bakire ni migisha urumva mbonye byanze mbamagaze ho gatoya 2022 mu kwezi kwa 11 Power FM. Nobody who needs. But computer, no, but computer email. Email, Kavis. But Tiki. But get it there. Mhm. No, no, but you answer, baga. Power FM, kubachera, ahanu yaku ikolera, niwa anu KFM yakoleraga. Rumba. Nijeze, uri ya manifestation, jeni minu nemer. Sure. Kuya turira hivi yunu sometimes, jewe ni nemera kubi kore. Ahobi yata anjiri still. Nizina, ndibuka nijeze kuja kureba, umotipe, witukua Fresh Freddy, DJ Muturaj. Yeah, DJ Muturaj. Eh, akore la KFM, ari yunu yakora gabura ni umunu na babjita guti. Technician. Warumu technician. Umu technician, sibyo. Nijeze kuja kumureba kuri KFM, ya chijicho jihe, njewe ndavuga ati mana ni mfana koze muri iyi nyubako nzababara sinzi mpamvu numvaga ari flex nyine kujya muri asanseri ukamanuka numvaga ari ibintu byiza nyine bifite kantu ka image keza kandi n'ubundi siro zijyaga imana ikorayo ikora ibyayo bya bintu by'imana kuri bitangaje niho Power FM ikorera same studio niho KFM yakoreraga kandi nabyo turiyo navuze ati njewe nakorera KFM sinzi company zakora kuri inzu nzayikorera vuga tano hano pack mana yanjye numvaga ari flex baguha email ba my email baramwe ngiye kwa numu tipe twa Darius Capello yabara ngiye ndakora research bakayambwira ngo numu jamangu ugendana na ba Marno ba Marno
twahurira ese koko mana rumuzi nyine umubona hariya outside nyine outside ndavuga mana nasha nawe twore ngo numuntu ngo nimba ari ngo manager wa Mike ayihura ndavuga mbo ibyo none bibaye worse na ahantu twahura na Mike Mike wewe wa bro wabaguma no no numva Mike ahura hari gisoka Sabrina eh koko yari umuntu wa danger Mike ayihura ubakobwa noneho ndavuze weri nubu numuntu wa danger ko at the time numvaga umuntu ukorana na Mike ayihura ndagenda nkora research bamwe ngo ajya ku MC nga bla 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 bakanyereka ifoto ngo nagati ariko ni keza eh ukanapafoka bitaje no mukazi ntago pofoka ko byatangiye nyina da yusi turi abantu ba mbere bapinganwa urumva ntago ngira ngo sinzi nyine kuna gusobanurira rero ikintu gitangaje urumva umuntu umustari deja urumva kare kuyemereho kuri nge ntago ari umustari ahubwo yagendanaga n'abastari hey oya kuri nge ntago ari umusa nuko ntawe nari nzi none se kankubwe nkuko wabugendana no grand frère watinye kuvuga urumva ko warafitijwe iri eh afite maybe izina riri more powerful wenda watinye kumuvuga kugira ngo atagera n'umuntu nabimeya cyangwa sinzi impamvu abihisha sibyo ngiye bambwira Darius Capello navugaga uwo se ninde ngo eh ngo wa ngakora ngo ngo ni mu MC nta bitara munyanjyamo ngo ugendana na Mike ayihura agarukira iyo ni Yosef Ibura ari umuntu ugendana nawe akakubera Steve. Ngine baba ati rega address y'umuntu mukene n'umukire. Nibyawe nibya nkonyereka bugendana nabo ndakubwira uri. Ndavuga apu nubwo ni mari click ya Mike ayihura na Marno. Muri ngewe ndavuga ni umugenzi. Ni umuntu kamam uzi nazajya Christopher akambwira igisupusu not like it's a bad thing. Ndi kuvuga nyine like uri kubyumva hari igihe umuntu akubwira ubwo ari kuri level yo kuba yamwagira mwagendana mu bintu wabuvuga aka understanding turagenda kigano cyakorwaga na Uncle Austin tsanga nyine Darius ni ugikora ariko ngo bakaba baramubwiye ko azakorana na Zuba Zuba Mutesi urumva Zuba bamujyana mu gitondo nagiye parfum na Zuba musu same time kabisa twatangira imwe na Zuba wajya mu gitondo nge bashaje ni mugoroba rero disappointment urumva rero expect wa muntu Zuba kabisa bamuhaye Zuba sha bamuhaye ukwezi bamuhaye ukwezi n'umwijima nani ubwo rero yarazi ngo uyu muntu na social media uyu muntu nta hantu najye muzi babigoye kandi no radio twebwe icyose tugira the chemistry has to be there mugomba kuba mukundana even off air ha handi micro ziri off harimo indirimbo bitaba awkward mugomba kuba muri abantu mufite story muvuga kuri radio television mushobora kwijijisha eh mukagara kuri iyo ndirimbo twebwe nige nyine ugomba kuva kujya on air direct mugiye ibindi bintu muganira ku buryo abantu nyine bakomeza yeah bajya gambira ngo ikiganiro n'umuko host wawe ikiganiro bari nk'umwana wanyu twe turi ababyeyi turi couple kugira ngo gitere imbere n'umubano wanjye nawe kugira ngo gikure it's up to you and I nimba duhangana mu buzima busanzwe trust me urazuvuge Chris Brown uvuge ngo anyway twigire kuri Beyonce see what I mean kibegira hiye nyine kandi birumvikana radio ni ibintu kuko abantu bumva amajwi it's the energy never lies bite n'uburyo ndi kuvugisha if ndi gupretending birumvikana abantu bari guteza amatwi urumva aho ngaho bashobora kubona the you know wenda uburyo ndi kukwitwaraho uburyo ndi kwifata bakaba twenda ari kwiyemera you know kubera ko nyine wari kureba barajya kwera kwera maso no matwi byose barabikoresha ara yakora umva ugutwi gusa kandi niyo bari mu bindi bintu bari ko ewan hano ubu uri kumva cyane ko habayeho murapingana biba birebire ntago byabaye birebire ariko byarabangamaga mu kazi nkaba navuga ati Power FM rero di saho babera imfura abari abayobozi icyo gihe barajya bakayapanga utudeti twa hato na hato bari babizi yeah barabyumvaga nyine ngereka nkubwire n'ababizi baranze abanzi barabizi ntago ukunze ndabivuga kandi ukabibona nawe ntago nzi kuca ku ruhande nyine ngiye navuga ati ntago numva impamvu uramu tipe ari gushaka kunyereka gukoresha mouse nukwikwereka just kwikwereka n'urugero nanze ntago ariko mvuze ko ariko byabaye ari ibintu nyine urumva iyo uri mushyashya mu kiganiro ntago buri kanyu uriga buri gihe uriga sibyo Darius yari yaramenyereye system ya Power FM ko dufite buri radio zigira system you see what I mean ariko nanye mu myaka 10 ndi kuvuga nanone bya byose mfite the basics ntago nk'ubu wambwe no se ubona kwiyongereka abantu bacane eh micro bya byose nabibonye ariko none bagashaka gutangira from scratch ugashaka ngo kwigishwa mbwa ati nyine micro bayifata batya nkaho ndi muri Miss Rwanda ngo noneho ngo nibicara ngo bicara rutya nge nkabwe ati nta kuri umuntu Yesu amazi imyaka ingahe ngo bibiri ngo nimba ari bibiri nimba ritatu ngo muri nabari ntago bishoboka ariko ni kaka ko gupinganwa n'utugira muri rusange nomadi yeah and then eventually
baza kushaka kunduhuza tumi shuti ntago tuziranye make sense Darius kugeza n'ubu ari mu bantu shimira Imana ko nahuye nawo mu buzima uyo twabaye shuti cyane kandi urabona mu mwapangiye mu pingana uzari byo bitanyiwa ngo umuntu sha nimba ari ikintu cy'ambere kibaho n'umuntu bura mutangiye muhuje gutya direct bigira umukangana mugira mukaba bikaba nabi cyane cyane pe Darius rero byabaye byiza handi habaga nk'inama kuri Power FM nkabana namuhamagara mwati wose uragenda wambaye iki it was that close we were like That close kabisa mukamubaza cyo gina amakuru kwa mu cyane abumbere umwana mwiza nyuma nubwo yaje kugenda shara umwana mwiza pe nyara nansitsaga nguraga nibiryo shara to Darius kabisa nguraga ibiryo hago nigeze nicwa n'inzara mu gihe cya Darius ubwo ntikwishe uriya dukorana nafite ibidakemura nawe ariko Darius urumva Bertrand ndumva Bertrand we none shiri birebire nawe rero aza kuzamo akemura ibintu byinshi Wese byibuze yaje muhitamuwa wapi barise bambwira dise ko Darius agiye urumva wibona mundi ninde wundi muntu kuko urumva nawe twakomeza tukuzunguza byarabanje biragorana birakemutse kubise hafi kwezi wenyine wikorana turashaka nde ninde muntu wumva none mwagira ni ambiance kuri hajye Bogari se gushishi niwe sunzamo ndavuga ati buriya Bogari mu mayi kigano na Bogari mu Rwanda narwo mwadukira ubwo barambwira ati okay kwa gatanu ni nk'urugero nanze sinibwo ku munsi neza exactly ko basambwira ati ari umuntu mushyashya ugiye kuza anishimye kosa ninzi ko ari Bogari aza Bert Nese ni kuri avuze bibitiranyije amaretre Bogari be urumva ko ka disappointment ntago kabura niba buretse nzu ngaruka kuri Darius ntago byari kubura Je sais combien il y a de bruits à goûter à bien d'abord. Oh ya, na gobiya se bijana bijya se byo kumumenya. Eh. Ariko aho namumenye mana niwe muntu uvugisha. Cyane kurusha rwo uvugisha yo. Cyane. Nimba n'abantu bakorana buriye yo bavugana cyane. Ikibi nuko umuntu mukora nako mu mwanya mukorana cyane. Turanaturanye. Byabaye ngombwe turaturanye dutandukanye na ka boutique. Oya. Ine buya none ho we turi cyane. Gurya. Muranaturanye. Cyane pe. Turirirwa na sha Bertrand nyine abaye dafite copine abantu bakika nk'ibindi wenda simbiza numu bestos cha oya bya besto bya naje gusaga bya byarabaye ibindi ni shuti yanyu magara aba besto ugira besto muhungu aha haratuza hano tujye gusorezaho ariko turasoreza reka ngire kano nkubaza gato tutaratujyamo kugira ngo katubwireho gatoya uri umukobwa urwaye kabisa urumva uri umukobwa uri shuwa ndumukobwa uri n'umutegarugori bayi uri umugore umukobwa n'umugore cyangwa umugore n'umukobwa I have no idea ugiye kumaza ngo ari nkoko n'igi ngo ni biki bibaza I have no idea kabisa ibyo binanshaka wowe urashaka kumba iki umugore ndumva umugore n'umukobwa umugore n'umukobwa umugore n'umukobwa hanyuma umukobwa ariko uba umugore aba yarabaye umukobwa ariko umukobwa wese si umugore ndumva ariko nabisobanura ndiko wabisobanura umukobwa wese si umugore ariko umugore wese aba yarabayeho umukobwa ariko ndavuga nta pande byabaye mane umugore n'umukobwa nawe nyine yego nawe n'umukobwa ibyo no guha imbaraga cyangwa se no guha ubushobozi by'uburinganire ukuntu ubyumva nuko bimeze mu Rwanda cyangwa uko bifatwa ubibona biri bimwe ari bimwe gute nyine biri kuri levimwe ukuntu umukobwa ahabwa ubushobozi cyangwa ukuntu igihugu cy'u Rwanda cyahaye imbaraga umugore nuko ukuntu abagore nyine babifata cyangwa babikoresha ubona bimeze neza to some extent cyangwa se ubintu ubimenuti imbaraga abagore bahabwa cyahaye abana b'abakobwa n'abagore insina gore muri rusange imbaraga mu buryo bwose muri all aspects mu buryo bwose bushoboka sibyo bamwe muri twebwe tubyuriraho nanone tukarengera bamwe muri twebwe bamwe tukarengera tukabyitwaza tukabigira impamvu urwitwazo bwo kwitwara uburyo bugayitse one way or another kubera ko ndo umukobwa wabwira iki bya bintu byakana kabucura yibeshya nkoreho mama bimenye kandi ariko kakoze amakosa Nyine ubibona gute kuntu biri abakobwa mukobwa ashaka kuba muhungu wenda nabatabwiye kana bahungu igitekerezo ni cyiza ni nabyo turanabishimira Imana ishimwe rwose ko bitari ibyo nabone kuba nicaye aha ngo mwisanzureho nari kuba ari ukuntu twagomba kubitwaraho ari ni muco none wa Kinyarwanda kera abakobwa ari ibintu byinshi byari kirazirira kikaziririzwa byaba mu biryo mu mirire mu mibanire ari ibintu byari kirazira pe
kya kubakobwa kubakobwa ariko ubu noneho natwe haraho buri kintu cyose kigize extremity ari ababikabiriza bakaba bakwitwara ukundi kuntu kuko aziko afite backup ndi umwana w'umukobwa mu Rwanda it's a big deal ntiwankubita nyine ewana urabizi na ibeshye nkubita bagire bate ibeshye akakwirumva bavuga ngo kwishongoraho akakwishongoraho cyangwa mbese akagukorera harassment ya yeah, akakugerageza cyangwa se akaba yanakwifata ukuntu nyine bya bindi ngo muri nk'ubu ngo abana barangije cya leta ngo arukuntu ngo abakobwa bafatira ku manota ari hasi kurusha y'abahungu akaba yakwirarira kwa kunezi ko nyine ndi umukobwa mu Rwanda nagusubije bishaka ko tujye mu detail byari ibyo story yari na byarangiye nyine bango aha naha ubuzima bayemo ne nakazi ukora ubona bihura niki kiri gipeze ikindi nge nibona nk'umuntu usanzwe cyane ariko kubera akazi nkora n'abantu mugaragarana nabo sometimes abantu bamfata ukundi nk'ungize ibyago bakamenya iyo ngize ibyago kuri ngera rye ngize ibyago bakakumenya ahantu iyo hageze bakakumenya kugura nk'ikintu nge baramenda ni uyo level bigezeho ariko no bati ariko nkuzi kuri YouTube na Kenny si wowe nabo ubwo nimba yarambwiye nk'icumi ntabwo nagiye kubageininga dore nk'ifanta reka tubireke dukomeze story aha ngize mutwaza none twa danje niyo ndirimbo iteye isoni ufite muri telefone yawe indirimbo iteye isoni ufite muri telefone yawe ndirimbo ufite muri telefone urase nani ndirimbo ufite muri telefone yanjye ni ukuri kwibara kandi ndirimbo iteye isoni mara why would I do that akwambaza iyo nzi mbwire hari ya Lil Wayne ya ya Lil Wayne yitwa F him good hey him good no ya nuko yitwa indirimbo bishaka kugira ngo nabizimije cyane ntabwo niyo ndirimbo nzi wenda yaba iteye isoni ari ku bindi byo wari warebaho amashusho y'urukoza soni cyane ibibazo byataje koko narebye filime nka 300 something 65 days ubwo niba wabibara muri ubwo buryo bw'ibyo wigeze urebaho filime y'urukoza soni Urasebese urukoza soni buriya ra? Oya ni filme zisanzwe no kuri Netflix. Narebye iyo rero mbabarira rwose wamfura twatangiranye neza. Byatangiye neza mbabarira. Ndagusoza nako turi busoze nabi. Nyesa. Ako watubwira? Kandi mbabwiye. Uzi imigani ya Kinyarwanda? Mike cyane. Ubona ari uhe mugani wakiyitiriye ukavuga ngo uyu mugani ninge bavuga. Ndabaga. Nasha ndumva ari wunje mu mutwe. Eh? Ubu wabandabaga. So nimba ari ikintu umva wahindura mu buzima bwawe cyangwa wahindura kiri ku isi ubona. Nicyo kintu umva wahindura mu buzima bwawe. Akarengane. N'ubusumbane. Wagahindura gute? Ntabwo nzi uburyo nabigenza. Nibirebera ku busumbane. N'akarengane. Akarengane nanga kubona umuntu urengana pe. Nanga kubona umuntu urengana n'uwo rubanda rugufi. Nanga kubona umuntu urengana muri level ntabisobanura. Imbaraga zidasangura urazemera? Zo kugemba nka maji wagira oya imbaraga zidasanzwe zo kuba wakora nk'ibintu biri powerful ariko imbaraga z'umwijima ndazemera ko ziba uramutse bibaye nkuma kugira imbaraga zidasanzwe wumva wagira imbaraga zidasanzwe zo gukora iki wazikoresha ute kureba ahazaza kureba ahazaza wabikoresha ute wabikoresha iki bya byose byamfasha kubaho present menye ngo wenda nk'ejo ndapfa namenya ngo nimba ari wowe nimba nagukosereje muri iki kiganiro mbabarire nkamenya ngo wenda uyu munsi abana ndarya show bwa nyuma ejo kabisa ndabizi ko ndi bube uramutse umenya ko usigaje isaha ngo upfe muri kano kanya ukabimenya kano kanya kusigaje isaha iri imbere ariyo uri bwigenderemo wakora iki ako sinzi mama papa wanjye ndi mu mutwe cyane uyu munsi najya kumureba najya kureba papa Kate urumva shari umutipe rwose nabwira ko nkunda wowe komeza wumve story wiyegereje uzareba ikiganiro uzisobanure mu kiganiro nukuri takiriye bakuru banjye sinabagera yo gutemana yanjye use mwisaha imwe nabageze Kenya we nabahamagara bashuti banjye bana twakora shosha imeze ite yewe yo kunsezera nyine
Ya imeze ite. Arimo abapasteri, arimo aba kuko tuba twabishizemo ubwenge bwinshi babikubwiye urihe bubura na uhera. Ariko now that I think about it nakora show. Urabona ko tikura teri, niko tangura komande ibyo byose ndanabishyuye nta wankurikira iko n'isabwe ndabanacishe. Ubiriye ntupfe. Nicyo kibazo kuguye komande yaza nagiye. Eh ko numva birebere se. Kubitekereza. Uramutse bibaye ngoma kuhinduka undi muntu. Mu Rwanda. Mu Rwanda. Yego. Mu banyarwanda nyine uzi wenda shaka kwa muzi. Uhinduka undi muntu uwo mu gahinduka umuntu waba wahinduka uhi muntu Ange Kagame why kubera iki what do you mean why yeah bow shana aba Ange Kagame namwe muri abantu bakuru mwisobanure mwisobanurire na mbona mba numva rewe naba mbiye mu Rwanda muri bana urenze ubuzima bwe ubuzima bwa Ange Kagame nariye kuba mama we aba mama we nawe nyine rumva imyaka mitekereje usanga wagiye naba ndikwihuta cyane naba ndi kuri Ange nkabure ya mwana we aba anesta ngo abi aya ni kibazo abo ni who is umukuru nuwe umukuru nuwe and I think niwe mukuru anaye ako wari uhari mu kwita izina ryaba Nabo mukuru murabo bwawe. Ni kiya kintu cy'ubusazi wigeze wakora mu buzima bwawe. Cy'ubusazi kiri crazy kwa vati pe. Mubikize mu kazi hari hose. Kindi kintu cy'headings ibindi. Ah, cyo bibazo byanjye se ko. Ngwaye shogwe konti. Ngwaye konti tigabisa kimani shimwe. Nari kuri bumaze ku bintu ntashakaga nabisengeye ari oh my god. Wambaruka mibi umva gatatu. Oya watangiye ari arakantu bigeze kuvugaho ngo nimbi kubiye se yero se bitu. Oya guri buze ku oya ntago ushaka kubiye. Oya nabo nabivuga nabo nabibazaho n'umundi. Aha, kabazo kanyuma. Ngusanga imarito cyane pe. Ndiko kureba bidukugenda mbi urasa kabisa siko musa mugasa na marinette namatwi byose murasa namatwi yange sana imarito na marinette imarito sananje ngo sizi kibindi kiza ngo buzima n'ubusazi ngo buzima burakomeye ariko nawe urarenze sheri nange ndarenze sha nawe urarenze sheri wanje yiri kwitaho nicyo gice cy'umubiri wawe ukoresha witaho cyane isura sura yawitaho cyane irangora nta rundi rukundo rukabije nabidaje irangora irangora ubunisize makeup wakomerwa na makeup ufite ngo ubu ni lipstick kabisa ubu na makeup ufite urabona se mvane mu lunette eh trebe ntago nakura mu lunette kuko ari cyakibazo gira gutya tugira eh undaburize aha ni kiye kintu ufite cyangwa ni kiye kintu cyawe yaba ari gito cy'umubiri yaba ari cyari cyo cyose gikoreshwa n'abandi bantu kukurusha kandi ari cyawe what nicyo kintu cyawe gikoreshwa n'undi muntu cyangwa se abandi bantu kudusha eh nacyo pe n'igice cy'umubiri gikoreshwa n'aba oya ni ndavuze ni yaba ari ikintu cyawe cyangwa se ari igice cy'umubiri cyawe none se mwuka wawe ni ukoresha cyane parfum ni ukoresha cyane kurusha wowe kudusha se gute No si yo ndyamye ko ndyamo mvuga muri kuri PFM n'urugero nazi. Nose bandu shobate. Okay twigendere. Nicyo kintu cyawe gikoreshwa n'abantu benshi? Ntacyo pe. Shuwa. Wowe ni kihe? Gitekerezaho nyina. Bandu ubuneye amatsiko. Wowe cyari iki? Wowe namereza urugero ndu icyo ni kihe? Oya mbwira banza mbwira. Ndakwinyiza ngo mbwira. Ndagusubiza ntari bi. Ndagiye gusubiza. Mbwira utekeranye. Wowe ni kihe? Icyo ni kihe? Umuntu wowe? Eh. Oh no, sha, help my Tell mind. Me. Help my mind. Icyo ni kihe? Please help me. Turi kuri television. Ah. Tell me. Cheka. Nacho fite abantu bakoresha kundusha. Eh. Ari cyanje kandi. Yego. Ibaze ko ntakano koroshye wenda sindi mba ko bimeze ariko ni ikintu cyoroshye. Sha nimero yanjye wenda. Ko abantu barayitanga kurusha uko yitanga. Nimero yanjye arayitanga kurusha uko yitanga kabisa. Nimero yawe. Nicyo kintu cyo ukoresha? Nta kindi kintu abantu bandusha gukoresha. Cyawe. Nta na kimwe. Wowe ni iki? Nimero ni yawe nimba ari wasubiza? Ni nimero navuze nimero. Wowe ni iki? Nibo bayikoresha cyane cyangwa nuko bayitanga cyane? Bayikoresha cyane kuko nta nubwo sha abantu bakoresha nimero yanjye kurusha njyewe. Bayikoresha gute? Bayahamagaza? Ubwo bwose bayitanga nyine. Kuyitanga ntabwo ari ukuyikoresha. Nyine ndacyarasobanura rega. Mu nyungu zabo bwite wenda nafitemo n'inyungu nanjye. Wemeye akari nimero? Nimero zawe nizo nizigeka. Witwa nde? Nitwa nde? Nitwa Mukamirwa Marie La Kate.
ayo mazina yawe ninde bakunda niriye bakunda kugwamagara biterwa biterwa nuso urumva ari abantu bagwamagara nawe ninde ukoresha iyo zina cyane ariko si wa TV the choice live asa ga slogan kayi nakai nako mufite the hub of content the hub of content bow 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 no no ukuntu uvuga ka bow ugahita uzunguza umutwe bro kaza kakwisha gahita kandambika urataha bimeze neza ibintu ukunda bitatu biri main nibi papa ketu muceri TikTok mama ketra cyari yego kumemvuna muvuze cyane nabwo ari naha nago abari hari ya hirya wabona nawe ari we bavuga cyane ariko arahari abari ari bo bintu biri cyane ibi ni ibiki bara biri muri nyemere urusobanure ibi ni ibiki mbere yuko sobanura ibyo ni ibiki aha bizo birashize urateganya kuza shinga radio yawe cyangwa se ikinyamakuru cyawe ntago ngiye I'm not a media person media ni ibintu nagiye mu twari imikino imana ya blessing ansanga ndabishoboye ariko byanjye ni law uskore wa disere bibazo cyane tubaza na yimfite ariko ndabona oya sumbaze nimba ari byiriya video reka none ngufashe kuko nakese kuri buze kwimbazanya oya nago ndibo bikoresha urakoze cyane ntabwo bikoresha kuri ako bira byarabaye sijabaye njarabaye ntukaje muri pasta tukikomeye abasta bari mu Rwanda my god abasta bari mu Rwanda okay tube turetse basi ni ushaba uramutse ugize amahirwe kugira gutegurirwa dinner deal cyangwa se dinner yes cyangwa umusangiro ego kumusangira ikinyarwanda kiri ko musangira no musindeje no umuganura bayina no umuganura shatwa na umuganura mwizi nawe twese hamwe yeza kuza teka ryose wahita monde kujya baramutsabuye ngo twagutegura umusangiro hitamo umuntu umwe mugomba gusangira kuri uwo musangiro wajyana nde mubaki muba star bina yego harimo aba politicians every anybody whoever just no mustard arask Paul Kagame is excellence. Yeah. I couldn't know if you chose it obvious. Since you couldn't know the moon, I've gone on the shark and the wound. Okay, but I'm not a politician. To Jay, Moba Star, about specifying influencers, about artists, about Yamakuru. Celebrities, whatever. Yamakuru, I've got Sandra in the shares. Mamma, what when Yamakuru, I understand in shares. Moba Hansi, no one had our Moba Hansi. Moba Hansi. Mubahanzi umuntu twajyana kuri dina umuntu twajyana kuri dina ngo se shomura oya shomura muzi Namubonye rimwe kuri Royal FM. Very fun guy, very nice. Twibwirire, twibwirire. Mubahanzi. Rero kubira kumba mbabona cyane, ntago numva uwo nshaka kuvuga. Mubahanzi. Muhanzi ni nde wahitamo mugasangira? Erega ni kwimagina byabaye. Nyine utambo wa utaba uri kumbwira utuntu tutarenze. Umuntu nyine uri entertaining twakwicara. Nabi woni wundi gushaka. Wamuvuze se? Gara mungu maze kumutwikira cyane ka memoretse. Kwihute. Ninde. Nanye aho ya Christopher ariko Christopher ariko mana ya. Oya, ari nyina nayo. Aha urabona ko kantu aye bya Sheri ibyo ntago nanjye mushaka like that. Oya, kwera umuvuze bwa gatatu mu kiganiro. Urumva ngunda Chris Brown, urumva Christopher Chris Brown biranyorohera. Nonyabye. Uri no kubara ishuro bana. Uziko muri serie. Umuvuze inshuro eshatu. Iniyo gatatu. Shano se najyana nande. Wowe wajyana nande? Wowe mbwira. Jewe. Umustari. Nabwiza kandi. Nabwiza nako twajyana. Bwiza nako twajyana. Kubyivugira. Nabwiza nako twajyana. Wajyana nande se nyine wowe. Njye mbwira uwo mwajyana. Na hosting the most none nashaka umhosting. Mbwira nyine ndashaka kwikumva. Njye n'umuntu byanga bikunda natwara umukobwa.
oh, da of course wajyana ndere urukumbaza nge mu bahanzi cyamwe mu bahanzi sheri wanje wikwe pikibaza amanzi umukobwa twajyana kuri dine nawe ntawe mwajyana awe nyine bibaye bya ko ari ugucuzinga umukwanzi umukobwa sinzi kwa ru nangire no kesa waye rumu mama hubwo no less happy mwajyana ndere uwo manzi wundi mu mama bra Maria Yohana twajyana twasangira bao to your life. Go to Ajiri. Oh. Eh. Wow. Wanya makutu kwa nyisandini nisheja? Dasha kuona harawona unea matiku. Nukuri nhao. Unu mfa numusanjiro ugo mako anu musanjiro mako. Najana na Bruce Melody. Manu mba yansetu. Kani njengu nda guse kape. Wajana Bruce Melody. Sure. Najana na Bruce Melody. Njiri kuteche lezeo neizi. Najana na Bruce Melody. Kwe Richard, hano hafi. Kuri kuwa kuteche lezeo. Ari hano hafi se na ya Bruce Melody aba ari bibishire is really fun. Let's go. Hana muri atre divin. Hari ibyumba bibiri. Ibyumba? Yego. Ako se impression ndi kuweza ni iyi. Ibintu waheka rumbaza ikintu ngo mfite kwa bandi bakoresha cyane. Noro tugeze ku byumba. Tugaza kabazo kamwe ndi kubaze bwa nyuma. Tugeze ku byumba ariko cyo ni cya wenda ni bibiri. Niki kirimo. Hari ibyumba bibiri. No office. Ntabwo ari ibyumba warutekeje ibi byumba. Ibyumba nyine ibyumba. Byo kuraramo. Oya. Ibyumba nyine. Dinama. Ibyumba nyine ni inkutenye ibyumba tu. Eh? Okay, ibyo inkutenye. Harimo icyumba kimwe muri ibyo bibiri. Christopher yicayemo. Okay. Kindi cyumba. Eh. Mike Kayura yicayemo. Eh. Wakinjira mu cyo cyumba. Chaze nyine imana irankunda pe abo bantu maye biroroshye guhita ntajya kwa Christopher ko Mike urari n'umuntu uri awumubye ako nanyana Christopher afite akanajya postinga cyane kuri Snapchat simbizi ako Mike urakayihura we najya kwa Christopher yeah nuwe mustari bigeze wifuza nimero ze nta numwe pe hawe rwose ngo nifuze ndagenda mana afite nimero za kanaka Nanu inzikoresha. Wewe kumuvugisha deja no kumuvugiya para kuzitunga gusa. Nukuri kw'Imana. Bibaze ko none nari kukubeshya. Nta numwe. Mu bantu batanu nkubwiremo abatanu cyangwa uraza kwihitiramo. Nambwire. Batanu. Ni nkubwira cyangwa kukuramo abantu ariko. Harabo nshaka gukuramo. Oya mbwire. Reka manze ubaze cyazo mbwire n'Imana ndira ntaba guha cyangwa se twagira. Bana mutse bavugiye ngo muri abantu batanu. Ubyaranemo numwe muri bo. Ari utipe rero sinzi ikintu bimeze bitari handitseho igihe cyakeze cyake cyo kubyara igihe cyageze mu byereke wanjyanye mu byumba wanjyanye mu cyo ariko tuvuye ariko nize kuturi bwite rizina tukanahemba yego n'umwana turamwita twagiye kubyara aha abantu batanu ngiye kubyarana nabo eh wabyarana nandi hitamo mu ba celebrity oya mbwira ntago byo bintu that's unfair twagiye Kivumbi King Phil Peter Urikumva? Urikumva? Kivumbi King Phil Peter. Eh mega. Wa undusha kuvuga ndamukwepa pe. Nari? Harondi mukwepe ngam awe yawe. Ya wa ufashije. Ndamukwepa. Chris Easy. Chris Easy? Yego. Okay. Urabibuka? Eh? Kivumbi King Phil Peter Chris Easy. Uyisura mu mfura we ndabibuka. Aha Chris Easy. Wa kandi buri yawe uhera. Ni nabanditse ariko naho nshaka kujya kurabona nditse ari mu muntu wahitaza. Bandike basubira ko take your time. Wakane Israel Mbonyi Israel Mbonyi wa gatanu Marembo y'ijuru wa gatanu babyarira ku Marembo wa gatanu ndagaye bamwita nde ugeze kwa ka uno wa kane uwe which guy which guy na Israel Mbonyi niwe wa kane nyine which guy ubibe mwita gute n'umuhanzi yararimba Mbonyi nako muzi no wa gatanu wabuze wo buzizina ngiye gushaka n'umuhanzi still akuzagwa munyama. Okay. Mana we. Aha. No. Uncle Austin. Ah. Na we rero. Oya nyine. Wahita bonde. Ngaho nyumvira. Ni wandi wahita makumubyana muri abantu batanu. Israel Mbonyi. Why? Kubera iki? Ako Israel Mbonyi ni namwiza buri birebye. Kuba muhungu muri abahungu batanu nkubwiye. Kabisa ni Israel. Kivumbi King Bruce na urimo Phil Peter. Nabuvishije Kivumbi King Phil Peter Chris Easy Israel ndetse na Austin. Nabyarana na Israel Mbonyi umwana wanjye azakurana indangagaciro za mama yake. Abandi bamusengera kandi Israel Mbonyi buriya njye mbona ni umuntu w'umukristo cyane ariko utabigira big deal. Ubukwe.
umva ntago abyikomezamo cyane mbona ari umuntu nyine mu Kristo winega w'umujama mubyaranye umwana mwumva mwakwita gute eh twamwita tubiranye umwana ari ibintu byo muri Bible ibintu bya Elizabeth wenda ariko Liz ibintu nyine ntazi twabyara shawe ya Israel mbonye twabyara kabisa akabazo ngiye gusorezaho rero mfite amajyu 8 muno kizanje unakumwita Ray wibagiye kumbaza sectionize eh ntabwo kunza imuntu bya amajyu 8 ngo none ngo avuye muri imwe okay mfite amajyu 8 ndiye kibazo cyanyuma mfite amajyu 8 hano atatu ndayatetse atatu ndayatetse atatu aramenetse atatu aramenetse atatu ndayariye nose umuntu ariko nubarenga asigaye angahe uretse amajyu 8 muri imwe bya primaire amajyu 8 atatu ndayatetse ntabwo n'ubundi nyine iririndurikuye yari kurimo iri Ridi ya gatatu ryari kurimo utamaje umunani ateretsana imbere yawe umunani n'uyu sibyo uyu zo umunani atatu aramenetse aramenetse pa atatu ndayatetse atatu ndayariye okay ariko mana ubwo asigaye angahe ngo asigaye angahe karikira neza mumbe mbwira natsizwe nta okay reba amaje umunani hari akose ko maginyazi cyangwa turashushanya amaginda yazo umunani ndawuzi nana yabaze atatu turayatetse ngiye rya gatatu naryo narwo nzaru riko atatu turayatetse abamubonye uyu ndiri yari arashaka ngo reshete ayo ntabwo ari kugushobora buse turu tubaze ari kutukubaza yari gutinya araza hano ahita nagusuhuza araza ahita nagusuhuza uri kumva amagi umunani atatu ndayari ndayatetse atatu aramenetse atatu ndayari asigaye amajya ngahe hagombaga gusigara oya na narimwe fact ungomba igirimwe urangomba igirimwe gikise iyo rya nase mu majyu 8 mu majyu 8 nimba atatu bayatetse bese gato kuri kashe mu bwenge atatu bayatetse atatu yamenetse atatu nayariye atatu yariye asigaye amajya ngahe sorry okay Skangahe man. Skangahe sin nyorohereza Paris. Nyorohereza basi. Nango nshaka gutekereza. Dufite amajyu 8 hano. Ya ndatata menetse tuyakuremo. Ya aho tukwetekereza. Eh, uyatekereza. Muri ya amajyu 8 atatu aramenetse. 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 Ubu tuwe tuyakuyemo. Hasigaye amajyu angahe? Asigaye amajyi 5.5. Amajyu 5. Nuse wajya amajyu utatetse? Ubwo mwe atetse ni nayo nariye. Hasigaye amajyi angahe? Atatu. Yavuyemo. Zabiri. Keti. Turasoje. Wakoze kabisa. Wakoze kuyakira. Umaye akantu ujyanye kuri Power FM. Naje nzengurutse abanyarwanda bashyushye umutwe kuri iri zuba. Mfite amajyi 8. None se oh my god nk'ibyo bintu byaragutwaye igihe kigari kiba bitekereza akabora abantu bose nkaba baje karabananira sha nta burakoze cyane wakoze nawe wakoze ikintu se wumva warenzaho oya mugende mu subscribing kuri YouTube channel yande ya Kate nicyo nangiye kuvuga rero musoreze Kate and Friends. Kate and Friends. If the channel biri? Mm-mm. Tuzore zo ni ni. Kitwa Kate Mariela ariko kigano kitwa Kate and Friends. Karekana duci tokana. Kiriho eh? Karekana duci tokana, kareka ducitse ariko nako kagusura. Eh, oya ngewe ndu munyamakuru nago nagenda nabivuze. Ariho ibiganiro bitanu. Munarebe nabari abahanzi baba ari muri buturimbo twabo dushyashya. Uheruka ni Logan Joe afite indiri afite EP. Shout out to Joe. Afite EP hari kuri ki imbere ye habanza Dani nanone afite indirimbo cyashye yitwa Manota ariko abantu bazanyishyire kwereka n'umba batwikira pe Ways na bari cyashye rindi kubona ari gupromoting akatira na Knowless then nyumbere ya no ya Ways ari onde Kenny K shot afite na lebo cyashye kabisa iyo bwo cyashye giye ku iyo bwite kabisa iyo ayakuye buriya muzamutubire kuri the choice umubaze njye ni kuvuga amakuru ya hanyira n'abantu baba zakimubaze eh ntabwo abantu umye ubwo Kivumbi King afite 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 na album cyashye nawe afite na kuri wasura wari wasura Kivumbi King mu rugo ngo wasura Kivumbi King mu rugo Ah.
kubera bihuriye na album bihuriye na album se ni banyine kubera ko ni umuntu nanjye akomeje nza mu mutwe turi kumwe tavuganireka mu nanyuraga ba komeza winyurire rero komeza komeza kwa album after album kabisa nayo mugende muyirebe ubwo ndi gushaka izina mu byukuri ndi kukumva ku album izina ryanze kuza album ya kivumbi ganza nyine uri kuvuga ino cyashye yasotse burese ndi kuvuga ibishashye afite nari ngize ngo uri kuvuga nkiza izaza nyanye uko najya gusora indarubumba ukumva se mbizina ukumva mbizina ah nawe amenye ikigari kigari maze kuba kubigisha ibintu byinshi yes turasoje rero wakoze cyane kwitabira ikiganiro cyacu na The Choice Life turagushimiye cyane Kate Maria yakoze Charlotte Babu wajuga pepe ya Rwanda ko batavuga ngo nsuza Kate kabisa dere babu niyo shiti yanjye niyo shiti tugira iyi niyo shiti yanjye muri The Choice aha ikiganiro kirakomeje amakuru umeze neza uti naje final nagomba FM shout out nicyo uzi kuri Kate nibicyo uzi kuri Kate ari very talented hard working kandi agira umutima mwiza wow azi no kwita ku bantu bya bindi nyine uvuga ngo house to like wife to be aho abantu winjiyemo cyane azi kwita nyine ku bantu iyo nkara wife material ari abantu ahita bita vuba bazo umeze neza nkuza ni ikingiki kuri rukwe ni iki kintu ukunda kuri rukwe reba hano nyine Kate mani ni mwiza hano hose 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 surahazi hose mbona yagiye yakoze kabisa kunyakira shout out to you thank you na ukarana na buretse no mubwe Peter Babu DJ Ndichik Harimu DJemu na babu na Brenda Eric kuri kamera Jay kunawe turakorana ubuvuga ngumbye timu yose JP cyangira hagije ibyo yabo barahagije abantu nzi kwisiba ni benshi mwakoze kabisa muzadusure natwe kuri Power FM cyangwa kuri Kate and Friends cyangwa mu rugo hose bimuratuye uzadushaka hose tuzaza mbashaka kuri Kate and Friends ushaka ndi wa mbere wowe nanjye bazo wahita unyishyura wanyishyura ibibazo se oya nyine ntabwo mbaza ibibazo na gare ni conversation ndaze kabisa ndaza pe thank you mujya murya naza kujya ngaze kurya izinyi wakoze cyane bye bye The Choice Live.